gutumye inkoko yose ukabunza ni inkoko ifite ukuguru kumwe niba barimo. Ariko rero bose hano uko tubigenza tubanza kurya ku nkoko z'abakiriya nyine kugira ngo twumve neza niba zimeze neza. Ariko icyo nakubwira inkoko iraryoshye pe. None se washaka kumbwira ko nyishyura yose ariwe wayimariye? Rimwe na rimwe hari igihe imirongo yindi igwa ibicagase, ariko hamwe na pack ya Airtel y'imirongo yose ugura iminota ugakubirwa kabiri. Kanda akanyenyeri 255 akanyenyeri 3 urwego ugure pack y'imirongo yose uyu munsi. Va ku giti dore umurongo, imukira kuri Airtel, umurongo wizewe. Inyange Industries yatuzaniye jizi ryoshye bihebuje ziri mu gakarito katangiza ibidukikije ka mililitiro 250 kandi gafite n'umuheha. Izi ji zikoze mu mbuto nka pome ndetse na mango, zifite uburyohe buhebuje abana bakunda. None utegereje iki? Gura ji y'Inyange iri mu gakarito ka mililitiro 250 aho uri hose mu iduka rikwegereye ku mafaranga 300 gusa. Ku bashaka kurangura mwakwegera abahagarariye Inyange babegereye. Hitamo Inyange igihe cyose. Whatever happens in sports. Look at throwing toward the end zone. The best in talking sports. Hear it first on Radio 1. Radio 1, 91.1 FM. Reka tubifurize gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye za Radio 1 ivugira ku murongo wa 91 n'igice kimwe n'indi mirongo igiye itandukanye ishobora kutwumvaho mu gihe muyimenyereye. Reka tubahe ikaze kandi tubashimire cyane kuba mwagiye muduha amatwi yanyu kuva mu gitondo kugera aya magingo. Mboneraho kwakira abagenzi banjye harimo Dodo Skaitankore Dieudonne ushobora kuba ari Dodo urahari ko ndahumeze neza kabisa. Uri mu bihe byiza. Ikibazo nta kibazo akakabeho nakantu kakavura iyo karimo kagwa nta kibazo bigira harasanzwe birasanzwe wewe klima ya Kigali ari kugira ikibazo buriya mu cyongereza ntabwo klima bayita climate cyongereza bayita weather ibi bintu byo kwanga ikirere ngo ukuntu kimeze climate niyo haza ino ntubya bintu ngo byibihengo climate change biba biri ibintu byagutse cyane bigenda bikazamo ni ibintu bijyanye n'ubuhinzi. Hey, nagari ari weta gusa kirere ni ibintu bitandukanye cyane. Fax ni ubwo ku ruhande wasanga ari kunzeka. Abantu mutara bari mari gije yongereza. Ati bye binarabizi. Bimeze bite bwacu? Ndaho ndakomeye cyane. Nta kibazo? Nta kibazo kabisa. Eh wana Diogene ndabona yaragukozeho riraka kandi umeze neza byanze bikunze. Ugakomeza Diogene. Bamarire kwisuka. Diogene no mutara mu gihe umukoraho rikaka hari hejuru. Eh. Ntamo kafe. Ruka ndamwe impavu vuze gucyo nuko muzi. Baramuzi? Hari imbere ya gara. Ayo bana kabisa ya. Ariko nguko bimeze. Twabwiye tujye kubagezaho ingingo z'ingenzi z'amakuru mu rurimi rwacu rw'ikinyarwanda ariko y'imikino. Uyu munsi turaganira kuri byinshi bigiye bitandukanye birimo kuba turi buze kubagezaho amateka y'umwe mu bakinnyi b'ibihangange babayeho mu mupira w'amaguru w'u Rwanda ariko bataririmbwe batabaye ibihangange batabaye abakinnyi beza bo kuvugwa. Abo bakinnyi yitwa Romami Jean umukinnyi ukomeye twababwiye bimwe mu byaranze amateka ye nahaherereye uyu munsi. Uyu munsi arabituramburira ku buryo burambuye n'ikiganiro kirambuye twagiranye muri iki cyumweru. Romami Jean ahereye mu kihugu cya Zambia. Radio 1 iba yahabagereye kugira ngo mwumve uyu mugabo wabaye kapiteni wa Traco, wabaye umukinnyi wa Rayon Sport, wakiniye APR, wakiniye Flash, wakiniye Kiyovu Sport, yanakiriye ariko n'ikipe yabayeho mu cyiciro cya mbere nyuma ya gato ya Jenoside yitwa Le Carme de Gikundi. Iyo ngiyo nayo yarayikiniye akaba yaratangiye gukina umupira w'amaguru mbere ya Jenoside. Ideho gatoya akina mu ekipe y'abato. Turaza kugaruka ku byaranze amateka y'ubuzima bwe ni byinshi cyane byamuranze kugera ageze muri za Power Dynamos, muri za Edmelech n'ahandi henshi Romami Jean yagiye akina.
turazi ko bava tujye muri ministeri ifite imikino mu nshingano zayo. Gahunda yari ubu ngubu nuko shampiyona y'icyiciro cya mbere mu Rwanda igomba kugaruka mu gihe kitarenze ibyumweru bitatu hagati ya 2023. Ese birahagaze bite? Ni ikiganiro ministeri ufite imikino mu nshingano ze yari yagiranye na televiziyo y'igihugu. Turazi kurebera hamwe icyo amaekipe asabwa n'amabwiriza amashya federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda yahaye amaekipe kugira ngo agaruke muri shampiyona ari tayari cyane. Usibye ibyo ngibyo ariko turaza no guca ku mutoza w'ikipe y'igihugu Mashami Vincent. Uyu mugabo agomba kuba ayongererwa amasezerano bikanatangazwa kuri uyu wa gatanu, nibyo biteganyijwe na ministre yagize icyo abivugaho. Usibye ibyo ngibyo ariko turaza guca muri Afrika, amaekipe akomeje za CAF Confederations Cup na CAF Champions League. Umunsi w'ejo Rugaju Rigani yatukurikiraniye umukino ikipe ya Tupuisa Mazembe Englebert yakinaga n'ikipe Al Hilal Omdurman hariya mu mujyi wa Khartoum. Umukino rwose utari unogeye ijisho habe na busa. Umukino Mazembe yaje no kubonamo ikarita itukura. Turaza kugaruka ku yindi mikino yose n'andi makuru avugwa muri Afurika, arimo kuba umutoza w'ikipe ya Petro Atletico de Luanda yamaze kubona kwerekwa umuryango bitewe n'umusaruro nkeneye, umusaruro mubi yatanze muri CAF Champions League. Hamaze gutsindwa imikino ibiri yombi y'amatsinda kandi yombi yarayitsindiwe Luanda, harimo umwe batsinzwe n'ikipe ya Wydad Casablanca, undi bawutsindwa n'ikipe ya Oroya AC. UEFA Champions League yakomezaga mu mpera hagati muri iki cyumweru, aho Real Madrid yatunguranye nk'uko predictions zanjye ziba zipanze zongiye gucamo, Regan ize zongera gupfa kuko Real Madrid yabonye amanota 3 kwa Atalanta, ni nako Manchester City yatsinze ikipe ya Borussia Mönchengladbach mu kino wabereye i Bucharest. Amakuru tubafitiye ntabyira ingano, abadukurikiye ni benshi, reka tubahe ikaze mu kanya twamamaze tugaruke tuyarambura duhereye kuri Lomami Jean. Whatever happens in sports, sports, hear it first on Radio 1, Radio 1, 91.1 FM, feel it, live it, love it. Gwasha sita burungu, ngwiranduke. Yesha sita burungu, irandure. Birinda ndetse no kurinda abandi. Kina n'ubuzima isuzumishe Sida ntiyarandutse twe kurangara, wibuka ujye kwipimisha umenye uko uhagaze, twe kwitwaza korona kurwanya sida ntibyahagaze, dukeneye ubuzima buzira umuze tuwaranire, wibuke nitoranya umuto n'umukuru. Toranya umukire cyangwa umukene, kwasha sita burundu ngwiranduke. Yesha sita burundu irandure. Birinda ndetse no kurinda abandi. Bikina n'ubuzima isuzumishe. Agakombeka mureke dusakuze. Sakwe sakwe soma nice kiribwa kikaba n'ikinyobwa gituma tugira ubwenge tukanakura neza. Amata gaho soma ku mata nawe hora ni toto, unywa nibura igikombe cy'amata ku munsi ku ifunguro ryawe kandi ntiyakabura amata cyangwa ikindi kiyakomokaho. Uraba wubatse ubuzima buzira umuze kuko amata agira intungamubiri nyinshi utasanga mu bindi biribwa, by'umwihariko ku bana amata abafasha gukura neza haba mu gihagararo no mu bwenge. Kunywa amata rero tubigira umuco mu miryango, duhorane itoto turinde abana kugwingira, bityo twubake umunyarwanda ufite amagara mazima witeze imbere agateza imbere n'urwamubyaye. Ubu butumwa nubwo ikigo gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB kibinyujije mu mushinga wacyo Rwanda Dairy Development Project RDDP. Igitondo cyiza gituma umunsi wose ugenda neza. Iyo umugoroba ugeze, igihe upangira umunsi w'ejo mushya, ibanga ni rimwe, icyayi unywa. Reka kigire uko umunsi wawe ugenda, haba ku manywa, haba nimugoroba, uhitemo amajyani Asante Tangawizi Tea. Dore nk'uyu yamenye ibanga. Nitwa Anita Pendo. Benshi mumbaza imbaraga nkoresha aho nzikura. Ntabwo nkwisembuye. Oya. Ariko. Horesh amajani asante
tangawizi ayo ni amajani arimo tangawizi akabamo n'umucyayi cyane amajani asanti tangawizi ti araryoshye cyayi bundi gusha haba mu mata cyangwa se mu mukaru asanti tangawizi ti yibitse mu buryohe amajani asanti tangawizi ti urasanga muri supermarket na boutique bikwegereye Nanjye nuko byari bimeze kuko na umufuke ariko ahamenye inzoga yitwa Imperial Blue ibyo byose byarashize ujye mu kwa reception nibyo nimukora resharishe muraza gusanga rikeri ryoshye bihebuje kandi iri ku giciro kinogeye buri wese bitewe n'urwego arimo ari Imperial Blue nitera hangover nta mufuke Imperial Blue iri mu bigero bitandukanye mililitiro 750 na mililitiro 180 Seagram's Imperial Blue muyizanwa na Tianis kandi naboneka mu Rwanda hose kubifuza kurangura mwarangura kwa Ejeni ni isoko rya Nyarugenge cyangwa mukamuhamagara kuri telefone 0781 61 2984 Prime Life Insurance kuzana uburyo bwiza bwizewe bwo kwiteganyiriza uko ubishoboye bwitwa ikimina cyacu niba uri hagati y'imyaka 16 na 74 ukaba ufite indangamuntu utuze na telefone iyandikishe ukanda akanyenyeri 177 akadirishya wemeze ukurikiza amabwiriza maze utangire wizigamira uko ubishoboye mwibutse yuko ubu buryo bukoresha ikoranabuhanga rya mobile money ikimina cyacu kikungukira 3% ku mwaka w'ubwizigame bwawe bagaha umuryango wa 5% y'impozamarira igihe witabye imana bahereye ku bwizigame bw'100% kandi nyuma y'amezi 3 ushobora kubikuza 50% y'ubwizigame bwawe nyuma y'amezi 6 ukabikuza 70% y'ubwizigame bwawe naho nyuma y'umwaka ukaba wanabikuza 100% y'ubwizigame bwawe bakagukata amafaranga 100% gusa ukubikuje kubindi bisobanuro egera uhagarariye Prime Life Insurance hafi yawe cyangwa uhamagare kuri telefone itishyurwa 1320 cyangwa 0788 30 83 55. Mu kimina cyacu amafaranga yawe afite umutekano 100%. Uyu mwaka mureke ibyishimo tubigire intego ariko kugira ngo nawe ibyishimo bigire mu ruhare yes dushyigikire ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 67 akadirishya wemeze ahasigaye ushyiramo inkunga yawe uko ubyifuza ushyiramo umubare wawe w'ibanga ibyishimo tubigire intego. Whatever happens in sports. Sports. Look at him throwing toward the end zone. The best in talking sports. Here it first. On Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Reka tubahe ikaze rero ku buryo burambuye mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu wa kane ku itariki 25 z'ukwezi kwa kabiri turi ku isaha y'isaa 6:15 ntagutinza mu mayira reka tufate umwanya tubabwire ko tugiye kumva amateka ya Lomami Jean twarabibasezeranyije twarabibamenyereje ko ku wa kane ubundi munsi bitwa ku wa kane ku maradiyo menshi uzumva bakora icyo bita throwback Thursday gufata iminsi bakayisubiza inyuma bakavuga ati reka tuganire ubundi dodose hari n'utuntu azagenda dutegurira urumva rugaju kutubwira ati ko tuhora twumva ngo ikipe ya Olympique de Marseille yatwaye igikombe cya Champions League mu 1992 ba Basile Boli ba Abedipe ba Christian Karembe tukicara tukaganira kuri ibyo bihe kuko hari abantu bo muri ibyo bihe baba bakumbuye ko basubira mu bihe byabo hari n'abantu noneho bato
tuba dukeneye kwidokumenta ngo tumenye ibyo bintu uburyo byagenze urumva abantu bakubwiye ati turasubira inyuma none tuganiye ku gikombe cy'isi cyo muri 98 match ya mbere yagenze ite iya kabiri bigenda bite Davo Suker bigenda gute Stochkov arya Stochkov yaragikiri cyo 98 na yanatwaye Ballon d'Or 98 muri za 96 gute cyangwa ni wowe wayitwaye 91 yarayitwaye yakinye muri Dortmund no eh wayitwaye muri Dortmund yitwaga we yari muri Barcelona eh Stoch az muri Barcelona cyane eh wana kabisa urumva byose tuzajyana tubigaruka mu minsi yo kuwa kane ubundi kabisa tuba tugomba kubikurikirana Kadenso mu gasura ratubwiye ati Romami Jean twari tumukumbuye ya mutubwire ibihe yanyuzemo n'ama equipe yanyuzemo ibyo nibyo twabegeranyije uyu munsi rero ubwo tugiye kubibaha ku buryo burambuye Romami Jean ntabwo turibwirwa dutinda mu nzira kwako ikiganiro cye kirarambuye gifite iminota ihagije kugira ngo mucyumve ubundi reka tugaruke nyuma ye Accélération de Mbappé. Un dribble de Messi. Oh là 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 là. Un passement de jambe de Ronaldo. Aïe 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 aïe. Un but de Lewandowski. Yeah, but. Les grandes émotions de l'UEFA Champions League sont seulement sur les chaînes Canal Plus Sport. À partir du 16 février, vivez les 8e de finale aller et le match Paris Saint-Germain-Barcelone en exclusivité et en HD sur les bouquets Canal Plus. Karriere yanjye ni ndende cyane natangiye gukina umupira muri cade kuri Stade Amahoro kuri coach Alois na Alois Kanamugire uyu n'umubyeyi wanjye aranzi cyane nonande mbere yuko intambara ya muri 94 itangira nyuma ya genocide le calme de Gikondo ni ikipe y'abantu baje guhuza hamwe igikondo baza gukora ikipe baza kuyita le calme de Gikondo na kinyo imyaka ibiri kugira ngo mve aho ngaho nde muri flash y'igitaramo nageze muri flash muri 96 ubwo natangiye numva kwigaragaza cyane mvuye muri le calme de Gikondo muri flash nakinye imyaka ibiri naje kuba muri mer bitere muri flash tuza gukina na coupe de la paix tuza gutsindwa na Kiyovu muri demi-finale kuri Stade Amahoro nubwo umwaka ushize uwo ngo muri 97 Kiyovu yaje kundekrita kuri coach Alois Kanamugire yaje ankurikira ku umubyeyi wanjye ntabwo nigeze mwangira kubera aranzi cyane azi n'umuryango wanjye kubera yigeze gukocinga ko kwanzena na papa wanjye muri iyo myaka y'inyuma nubwo nageze muri Kiyovu ubwo ngubu nageze nasanze hari abakinnyi bakomeye cyane muri Kiyovu we na Jamari Mbuyi be na Karimu Eric Shimimana hari abakinnyi beza cyane iyo ngiyo icyo gihe be na Mateso ubwo byamaye competition cyane be na Amisi Bagumaho byamaye competition cyane kugira ngo ntangire kwigaragaza ubwo twagiye muri Sekafa Kampala tuza gutsindwa na Vitaro muri quart de finale nubwo yatuvanyemo muri quart de finale na Vitaro tugarutse i Kigali ubwo hahise haba preparation ya Sekafa ya muri 99 personnel natangiye kuyikinamo muri junior under 23 muri 97 ubwo twakinye na Cameroon match ya mbere twakinye na Cameroon mu Rwanda twitsinda ibitego bitatu ubusa tuza kujya muri Cameroon nabo baza kutwishura tuza kuvamo muri iyo competition ya Ligue Olympique ubwo twavuyemo batutsinda natwe ibitego bitatu iwabo muri Cameroon yari match yanjye ya mbere muri mu kipe y'igihugu junior tuvuye aho ngaho nubwo baduhamagaye mu kipe y'igihugu muri 99 twitegura gukina Sekafa iyo ari Sekafa bapanze Rwanda A na Rwanda B twe twari muri Rwanda B
Rwanda B hari konzemo twa hari abakinyi beza cyane icyo gihe hari abakinyi beza n'urwego rw'abataka hari abataka beza afite abataka bari bafite amahere yo gutsinda ibitego bena Faustin Gishweka bena Ndindiri Mugaruka hari abakinyi benshi cyane kabisa icyo gihe ku buryo ubwo ntabwo twabanzaga mu kibuga twazaga kwinjira mu kibuga kubera abakinnyi bari bariho icyo gihe ariko natwe baduhaga amahirwe mu bakinnyi bakomeye muri icyo gihe mu bataka bari bahari icyo gihe kugeza iki gihe twahize gukina Sekafa dukina n'u Burundi muri quart de finale ndibuka quart de finale naje kwinjiramo nebo wakoreye ikosa muri quart de finale kugira ngo baze gutsinda igitego cya penalty itsinda u Burundi ibitego bibiri kuri kimwe tuvanye mu Burundi ubwo twaje gukina muri finale dutsinda Kenya inye bitego bitatu yari coupe yanjye ya mbere natsinze na navuga makeya muri 99 byansabye yuko mva mu Rwanda nza muri Zambia nuko nari mfiteho umuryango munini afite umutante wanjye w'inanga yamaze imyaka myinshi afite umugabo we n'umunyazambia n'abana be bose n'abanyazambia nicyatumye nza muri Zambia nahise ambwira ati ushobora kuza muri Zambia ugashaka ubuzima bwawe nawe ukabona ko wabigenza ariko byansabye gukoresha imbaraga cyane imbaraga nyinshi kugira ngo ngaragaze itarahanjye icy'amahirwe nagaragaje itarange bara ubushake na bikashake nakoraga n'ubushake nabo kabisa bamaye amahirwe kugira ngo kugeza umunsi wa mbere ntabwo nigeze nkina byamaye apropre fazare yose ntabwo nigeze nkina muri demi ntabwo nigeze nkina kuri Power Dynamos kubera abakinnyi bari bahari ariko ntabwo bigeze nshika imbaraga kugira ngo bame chance kugira ngo ntangire gukina ndibuka match ya mbere yanje twakinye na Zamshu yari Zambia Insurance icyo gihe yari match yanje ya mbere yari ekipe nziza cyane Zamshu Zambia Insurance yari ekipe nziza ugasanga Power yari yamaze nk'imyaka ibiri idatsinda iyo kipe iyo match yanjye yari match ya mbere naje gutsinda ibitego bibiri twatsinze ibitego bibiri ku busa natsinze ibitego bibiri iba ari match yanjye ya mbere eyo mahirwe batangiye kuma ku kipe ya Power Dynamos kugira ngo tubyihutishe ubwo kariyeri yo muri Power Dynamos wahamaze igihe kingana iki ese waje kugaruka mu Rwanda kuko ndumva nyuma yaho warongiye kugaruka mu Rwanda gute byaje kugenda gute kugira ngo ugere muri za Amazulu muri Afrika y'Epfo tubyihutishe kugira ngo twumve mu gihe gitoya uburyo wakinye mu ekipe atandukanye imyaka ine na Coupe d'Afrique na kinye mvuye muri ekipe ya Power Dynamos mu Coupe d'Afrique muri Tunisia na kinye mvuye mu ekipe ya Power Dynamos ngeze muri Power Dynamos nageze amahirwe kugira ngo nigaragaze cyane no muri Champions League naje kuba mayor Peter kugira ngo no n'ikipe y'igihugu ize kumukumbura kubera naje kuba mayor Peter icyo gihe muri CAF Confederation CAF naje kuba mayor Peter 5B kubera natsindaga cyane inanga natsindaga cyane naje kuba na mayor Peter icyo gihe muri champion yo mu Rwanda yo muri Zambia imyaka ibiri muri 2002 na 2003 naje kuba mayor Peter inanga muri champion yo muri Zambia urumva yuko naje gusanga ikipe y'amahirwe yo kwigaragaza muri championa mu bikombe twakinaga inanga naje kuba mayor Peter mu bikombe twakinaga inanga na Confederation Cup naje kuba mayor Peter yari jewe Karekezi Olivier n'undi munya Nigeria nubwo president icyo gihe kuri Ferwafa yari Caesar nubwo yaje kuntelefona contact ex ntabwo nzi aho yavanye contact zanjye ariko yaje kuntelefona turavugana ndi muri lokali nshaka kujya kuri Rusaka gukina arambaza ubushe urikebuka kuza mu Rwanda ushobora kuzajya gusubira mu Rwanda ndabwira ati ndimo kuvugana nande ntabwo nzi kubera yashize imyaka myinshi naravuye mu Rwanda arambwira ni jewe president wa Football Association Caesar ndamubwira ni byiza kabisa ndishimye kubona murangi
kutwibuka ibyiza cyane yaramvura kuzagaruka gukina ikipe y'igihugu mu Rwanda ndambyira nta kibazo kubera mfite amateka mu Rwanda icyo gihe nakinye muri Jinyoro nkina no muri Sekafa muri Rwanda B urumva yuko ntabwo nashidikanya kugaruka arambyira nta kibazo reka dukore impapuro biri ngombwa kugira ngo ushobore kuzazinanga ugakina match muri icyo gitwa biteguraga match ya Namibia ya Namibia ari World Cup qualification ubwo hashize igihe araza kuntelefona arambwira nimba uri tayari nta kibazo uzaze itike utubwire ukuntu tuzabigenza ndamubwira genzi tayari itike mushobora kuzayituma igihe any day mushobora kuzatuma itike match ya mbere icyo gihe hari hashize imyaka igeze ku imyaka 8 muri 2003 kugira ngo ngaruke muri equipe nationale yari match ya Namibia twakinye mu Rwanda muri Power Dynamos ndangije kuri Power Dynamos mvuye kuri Power Dynamos nabo nabaye condition ndababwira nakinye nk'iyi imyaka myinshi ku equipe yanyu ibyo nashakaga ntabwo mbigezeho because icyo nashakaga kuba umuprofessionnel gukina hanze yo muri Afrika muri Europe muri ya Europe kubera nabonaga level niveau yanjye muri icyo gihe nabonaga niveau yanjye ari iri hejuru nashakaga kujya gukora competition umwe mu makipe yo muri Europe kugira ngo ngaragaze n'umukino wanjye ntabwo bigeze bamayo mahirwe yo kwigaragaza kugira ngo bame ikipe ya naje ngize apel approach kuri ine ndababwira nta kibazo nshobora kugaruka gukira muri apel nta kibazo ikipe yo muri icyo gihe yari mu rwego rwo hejuru muri Afrika mu mupira ndababwira nta kibazo na mahirwe futi na mahirwe nshaka kugaruka kugira ngo nigaragaze mu Rwanda nubwo apel nageze nanditse lettre de demission kuri Power Dynamos wa Power Dynamos ntabwo wabyakiriye neza ndabagira nta contract twari dufite ariko ndugira ngo mushakire ikipe hanze yo muri Zambia ndabikunda ndabwira ubunguye ngo ngiye gukina mu rugo mu Rwanda ubwo nasuye naje gusubira mu Rwanda nkina muri APR APR nayo ntabwo nigeze nyitinda cyane nakinye matches zigeze kuri standatu na APR nabo ntabwo twigeze dutsinda championnat twavuye twageze ku mwanya wa kabiri championnat ze gutsindwa na Rayon Sports cyo muri mu Rwanda nkina muri APR nayo ntabwo nyigeze nikinda cyane nakinye amezi ageze kuri ane nubwo nakinye kuri APR ubwo twagiye muri ekipi y'igihugu noneho muri Ethiopia niyo kariyeri yanjye atangiye guhinduka aho nabaye meriteri natsinze ibitego bitandatu mu matches ibiri match ebyiri kwa hari amakipe yanshakaga cyane iyo ngiye muri Sekafa twakinye Sekafa y'igihugu ariko iyo ekipe ya Elmerick yaje numva gusolisita nubwo nagiye cyatumye cyane nasigara muri APR ni kubera murumuna wanjye twakina nasanze Andre nawe icyo gihe akinaga muri APR urumva yuko ntabwo nigeze mbyakira neza ndavuga ati bose turi abataka beza ntabwo cyaba yari ikintu cyiza nsigare nkina kuku na murumuna wanjye nanga na mahirwe arabonetse reka musigire umwanya kugira ngo nawe yigaragaze nanjye nkomeze ubuzima ubundi buzima kubera na chance nashakaga kuba umuprofessionnel irabonetse na APR ntabwo bigeze banyangira barambwira ko nta kibazo nimba ushaka kugenda ku Elmerick ushobora kugenda twebwe turi buvugane so that kugira ngo uzajye gukina kuri Elmerick nubwo wampaye permission yo kujya muri Sudani baravuganye baba recrutement ndibuka yuko icyo gihe ari recrutement $5,000 yari amafaranga menshi muri icyo gihe muri niveau ya APR nageze muri Elmerick baranyakiriye neza kabisa barabizi umupira muri Sudani bakunda umupira cyane banyakiriye nk'umwami kabisa baranyishimiye kubera ibiganiro byanjye na APR na Elmerick byafashe iminsi igera ku itatu
urabizi yuko ikipe ya Elmerick yari ifite ikinyamakuru journal ifite ikinyamakuru journal iyo baguze umukinyi bagenda bamukurikirana bakurikirana n'amateka ye yose byose ibyo arimo gukora urumva yuko buri munsi icyo kinyamakuru gisohora news buri munsi urumva yuko wakurikiraga amateka na manager waje mu Rwanda kugira ngo basinye urumva yuko nageze muri Sudani nakinye imyaka ibiri ariko imyaka ibiri ntabwo nigeze nyirangiza naje gukina umwaka umwe za kugira okay ntabwo navuga ko ni ikibazo cya jewe na entraîneur rato yaje gukocinga yaje kwandena mu kipe y'igihugu cyacu mu Rwanda icyo gihe popo nibayu izina rye yavuye muri Elmerick icyo gihe ntabwo twigeze twumvikana nagarutse mu Rwanda Branko icyo gihe ari Branko ubwo yageze muri nasanze Branko ari kuri Elmerick ntabwo twigeze twumvikana neza bituma mbwira perezida wa Elmerick ndamubwira ati jewe ndi umukinnyi wa ikipe y'igihugu ikipe y'igihugu irimo inezaho ibintu byinshi ndashaka mumpe amahirwe nimutama amahirwe yo gukina nshobora gusubira mu rugo kugira ngo nshake iyindi kipe kugira ngo ntangire gukina ntabwo perezida wa Elmerick nawo yaramamagaye tugirana ikiganiro ndamubwira jewe ntabwo nzi ikibazo ntabwo nakinaga shampiyona nakinaga Coupe du Soudan match zanje zose nakinaga muri Coupe du Soudan natsindaga ibitego ugasanga aba sporteurs bakaza kumbaza kubera iko turimo gukina championnat urimo gukina Coupe du Soudan ndabwira ntabwo ari ikibazo cyanjye ikibazo cy'umwentraineur nk'umuprofessionnel entraîneur n'ama mahirwe yo gukina championnat ariko yamaga amahirwe yo gukina Coupe du Soudan ariko Coupe du Soudan ni igikombe ntago bagiye agasitane agaciro nka shampiyona kubera muri Sudani ba agaciro sa cyane shampiyona kombe ugasanga nanjye ntago nigaragazaga cyane kubera shampiyona Coupe du Soudan ntago abantu ntago bazaga kureba umupira kandi ugasanga gukina n'udukipe dutoya ugasanga udashobora kwigaragaza cyane muri shampiyona icyo union nahise mbabwira kontra yanjye nshobora kuyaka nsubire mu rugo ikipe y'igihugu hari Parmigre aza kumara nari clubless icyo gihe aza kumpamagara ntangira kwigaragaza n'ubundi ntangiye kwigaragaza aza kubona ikipe y'igihugu iza kugitugiza tugira kujya muri Germany tournoi tugiye n'ikipe y'igihugu tugeze muri Germany arambwira ati kumura ndagushakira ikipe muri Sweden mfite abagenzi banjye benshi muri Sweden kubera umukino urimo gukina uranshimishije nubwo yamaye amahirwe kubera no muri Sudan icyo gihe muri Sudan mvuye muri nari Merpiter twari na Parmigren iyo nari Merpiter sinzi ibitego bitandatu muri match ebyiri twari na Parmigren arambwira humura nubwo nageze muri Sweden cyo muri Germany tujya muri trials yari ete na bat twagiye mu trials muri Germany muri Sweden tuve muri Sweden ariko amahirwe tuzakugaruka tugarutse muri Germany arambwira ati nta kibazo ushobora ikipe mfite ikipe na yindi nzagushakira iyindi kipe nubwo wagaruka mu Rwanda ariko ugaruke urimo gukora imyitozo uje neza Colo Robert ariko ntabwo twagiye mu makipe atandukanye bose twagiye mu makipe atandukanye Gatete yagiye mu yindi kipe nanjye njya mu yindi kipe na Robert yagiye mu kipe okay. Ariko ntabwo amahirwe kuri kubwanjye ntabwo nzi ku bagenzi banjye ariko ku bwanjye nagezeyo nasanze ni kipe yari kipe nziza kubera n'umunaniro nabasanze nabo nta n'umwanya bari bafite yo gukora imyitozo muri shampiyona bari barimo gukina za shampiyona kubera bagenzi bacu muri shampiyona hirya shampiyona mercredi ugasanga nasanze nasanzeyo nta n'umwanya bari bafite kugira ngo nigaragaze muri za match amikale nta n'umwanya bari bazo gukina za match amikale kubera shampiyona nasanze yarimo gukina umwantrene arambwira okay nta kibazo ushobora kugaruka ikindi gihe nubwo nagarutse Parmigren arambwira kibazo ushobora kugaruka ikindi gihe nubwo nagarutse Parmigren arambwira
nakoraga imyitozo icyo gihe na APR kujya muri Afrika hepfo mvuye muri Sweden gukina muri Sweden muri Enkoping mu cyiciro cya mbere muri Sweden nakinyeyo amezi umunani kubera shampiyona muri Suede ntabwo ari shampiyona ndende na kinyama amezi umunani muri Premier Division Superettan muri Enkoping navuyeyo ngarutse mu Rwanda nza gukina Sekafa iyo Sekafa twaje gukina muri finale 6 no hanyuma dusinywa na Ethiopia gitego kimwe nubwo amazuru kugira ngo tuze kuba muri contact Mazuru ntago byanyuze muri jewe mfite umugenzi wanje umu brother wanje Jimmy Gatete no wanshize muri connection ngiyo urabizi iyo ubanye neza n'umuvandimwe ndimwe wawe nizere yuko nta kibi yambwiye ko hari kipe ishaka kumwataka muri Afrika yepfo iyo kipe ni kipe nziza iri mu cyiciro cya mbere ishobora kugwa ibyo ushaka kugira ngo ujyeyo arambwira ko nta kibazo ndaguha connection ujyeyo n'ujyayo bari mu cyiciro cya mbere kwigaragaza niyo connection ayo mahirwe wahawe na Jimmy Gatete ashobora kuba yaranasanze kontra yawe kuri El Merreikh irimo kugenda igana ku musozo waguzwa ngahe niba hari recruitment yawe wahembwaga ngahe muri Afrika y'Epfo muri Afrika y'Epfo amafaranga naguzwe yari ntabwo nzi icyo gihe kubera babahaye umumayeyo ntabwo yari ajere na ye nawe ajere bamuhaye desa sinkanti 250,000 rand muri icyo gihe muri 2006 signing on fee and waje kuma amaranze ntabwo nibuka kubera jewe salaire je na kwabwira ati salaire ahembwa 2000 kuri amazuru niyo ahembwa 2000 by'amadolari 2000 bije bamaga mu madolari muri salaire ya ahe ko nageze muri Zuru loyo ibari mu cyiciro cyane zona si imyaka ibiri nasi imyaka iza muri relegation baza kutu fraud baratubwira dushobora gushaka andi makipe kubera nta mwanya dufite ariko icyo ntago banyinishaga akenshi ugasanga ndi mu kipe akenshi ugasanga ndi amagama amahirwe ntago na ndimo guhemberwa ariko nigeze mbona cyane muri Afurika yo hepfo nubwo nagarutse na mbere yuko mva muri Afurika Malaysia njya mu matrials mu makipe atandukanye nari mfite umumanajeri undi manajeri w'umunyazambiya namubwira ko ndashaka gusubira nawe naje guhura na perezida wa arankumvisa arambwira no turashaka abakinnyi bafite ko experience nubwo naje gukina muri Rayon Sports aho naje gukinira mvuye muri Rayon Sports na Bukavu Dawa naje gukina mu kikubye Congo mvuye muri Bukavu Dawa kubera na contract nagiye muri Bukavu Dawa kubera na contract mvuye muri Rayon Sports urumva ko nk'umukinnyi ntabwo wakwicara nta kintu gukora navuga ati no ubu ngubu ntacyo ndimo gukora nayo ni ikipe iraje ijye muri competition reka ngende naho competition icyo amahirwe nshobora kubona ikipe aho ngaho kubera nashakaga ikipe nari mu kipe yatwaye Sekafa ikipe yatwaye Coupe de la Paix nari mari ne wari kapiteni wa track icyo gihe nari mari wari kapiteni wa track icyo gihe track yatwaye kapiteni wa track nari kapiteni wa track imyaka ibiri nakoze muri track nari kapiteni wa track okay nyuma yo gusenyuka kwa track
kuri internet mbona wanyuze mu equipe menshi arimo zitwa za Ron United zo muri Zambia za National Assembly kugenda kugera mu 2015 ubwo wa retiringaga ku mupira w'amaguru kabivamo mu byukuri amafaranga menshi recruitment nini wigeze gufata wowe mu mufuka wa kavuga ataya amafaranga agiye kunyubakira ubuzima yarangahe urabizi icyo gihe amafaranga yaragaciro cyane ntabwo ari kuvuga ati ari amafaranga amafaranga yarafite agaciro ntabwo bimeze nk'ubungubu ushobora gufata amafaranga muri iki gihe ugasanga nta kintu wakora icyo gihe wari ufite amafaranga nk'ibihumbi nka $1,000 ayo ugasanga yuko ubuzima bwacu icyo gihe ntabwo ari ubuzima amafaranga nabonye menshi ari amafaranga nabonye muri Elmerick sinya Elmerick amafaranga nabonye ngiye muri yarangaye muri 45 bahaye APR wowe wafashe mangahe na iramaye diposi ariko njyewe kubera monfi yanjye na Elmeri yaje kuma muri $15,000 yumva yuko yari amafaranga menshi cyane muri 2006 yari amafaranga menshi yuko ntabwo avuga ndakumva neza ubwo Elmerick twavuga ko ariyo paye amafaranga menshi $15,000 asanga hafi miliyoni enye z'amanyarwanda ibihumbi 400 by'amanyarwanda by'amadolari APR nka 10% bivuga ko ariyo kipe amafaranga menshi ekuti navuga yuko Elmerick menshi kubera nyuma y'amafaranga yamaye ya kontra ya muri n'andi muri w'imirango kugira ngo ntayindi kipe izaza mu kumushaka kubera hari andi makipe yashakaga arambwira ati amafaranga tuwaguhaye turayaguhaye kugira ngo ibere ikintu agreement na kipe izaza mu kumushaka kugira ngo bambwira ati ok turunde dushyizeho ayandi mafaranga muri signing on fee kugira ngo ayandi kipe yageze ku mafaranga about $25,000 ari amafaranga niyo navuga muri 2006 ok Lomami wakiniye ikipe y'igihugu y'u Rwanda nk'uko wabivuze kuva muri 1999 kugera ejo bundi za 2010 warukiye niba ubyibuka neza wayitsindiye Amavubi muri CV yanjye mpora mbitekereza narabi inze navuga yuko go 14 natsinze ibitego 14 na inze iyo ibyo mfite mu kipe y'igihugu 14 nta match amikaje ni match international match calendrier kuri match calendrier international okay Macha mikare Lomami wahuye n'abataka bakomeye wahuye rimwe na rimwe ikipe y'igihugu yacu y'u Rwanda yanazanaga abakinnyi b'abanyamahanga ikabaha ubwenegihugu buri mwaka wasangaga hari impinduka mu bakinnyi wowe mu bakinnyi wabonye mu Rwanda n'uwe mwataka wavuga guti ni complete striker ari ahari tuzahangana bikomeye ninde nko kuvuga tuvuge nko mu Rwanda bigeze nko mu gura na competition ikomeye kubera yarashize n'igihe nahari gisubiye ikomeye kuri ya Betisaidi kuri Captain Desire Mbonabucha urumva yuko ari ibintu byari bikomeye ariko nanjye nari mfite icyizere yuko nzi yuko abakinnyi navuga nko mu kipe y'igihugu twakinnye nabo muri icyo gihe kubera n'abakinnyi bari guhangana twakoragara iki sorte de competition ntabwo ari competition yo kuvuga ati nabona umupira mbere y'izamu ntabwo ashobora hawe ni kuvuga yuko ari competition kugira ngo buri wese nka uri mu kibuga ushobora kwigaragaza kugira ngo igihe cyose kuvuga yuko washobora kwizere mu kipe y'igihugu iyo abakinnyi navuga naje guhura nabo mu kipe y'igihugu twaje gukina nabo mu kipe y'igihugu mu myaka wakinnye yose mu myaka wakinnye mu ikipe y'igihugu ninde mu mediateur uvuga uti uyu nguyu yabaga ari muri mediane nabaga nzi ko ndi bubone imipira meilleur mediateur the best midfielder wakinanye nawe mu ikipe y'igihugu ninde
abamediateri icyo gihe barabahinduraga ntabwo twari dufite abamediateri permanent ntabwo twari dufite abamediateri permanent kandi icyo gihe iyo ndimo kuvuga ari abakinnyi beza ugasanga ushobora gukina match nziza iyi competition next competition ntabwo urimo ugasanga hari undi mukinnyi ntabwo abamediateri twagiye duhura nabo like coach Eric ari sana muri number 6 na numero 6 ugasanga yuko yaduhanyimaraga cyangwa ugasanga hari abakinnyi hari n'abandi bakinnyi ariko ntabwo ari benshi cyane navuga kubera twagendaga bahindura buri gihe mu Rwanda ese upanga kuzaza mu Rwanda ryari gira n'ubutumwa ugenera abanyarwanda bagukunze bagufanye bakubonye cyane ko akiniye ama equipe yomba akomeye mu Rwanda APR Lyon Sport Franco bien sûr dugire gato ku Rwanda urarukurikirana ubuzima bwawe bimeze bite Rwanda kabisa darukurikirana buri munsi n'ubwo mu Rwanda abajenere muraho turavugana nabo nta kibazo ubuzima bwa Rwanda buri munsi kari hari umuryango wanjye barumuna banjye papa bose baba mama bose bari mu Rwanda ndabakurikirana ubuzima bwo mu Rwanda ndabukurikirana nuko urabizi yuko ubuzima bwacu ni umupira urabizi urumva neza nanjye mpora ntekereza uwande kugaruka mura kugira ngo ngaragaze nanjye ibyo nakora cyangwa ngarantene kibe kuba ubumenyi nakoze ubumenyi ndimo gukora cyane kuwataka ku gihe atsinda ibitego n'abataka bakira cyane ugasanga iyi generation turimo ntabwo nta bataka bafite commitment cyane yo gutsinda ibitego no igihe cyacu twari dufite ubitwa gutsinda ibitego cyane ugasanga naza kufite yo gutsinda ibitego cyane nicyo kibazo dufite ubu kibazo gihari ndimo kwantrena na cyo gutsinda ibitego numva yuko nanjye buri munsi mpora ntekereza kugaruka mu Rwanda kugira ngo nzagaruke mu Rwanda nzi nk'umwantreneri cyangwa nzagaruke gusura umuryango wanjye waba mu Rwanda uheruka mu Rwanda ryari hashize igihe muri 2010 turakwisenyuka naje urabizi yuko muri Zambia mfite amazu dufite dushobora kugaruka muri Zambia n'abana kugira ngo tubatware no ku mashuri bashobora kwicara inanga nta kazi mfite dushobora gusubira muri Zambia iyo dufite umutungo wacu nta kibazo gihari nafashe nagarutse muri Zambia muri 2010 avuga yuko ubuzima ntabwo ari bubi nyagasani kumuha ibyo yampaye mu mupira w'amaguru wanjye na famiye ubungubu niyo mpamvu turimo kwitunga ibi ni bikisha bosi iyi ntabwo ari inka pe reba neza kabisa ni ya nkoko wantumye none se ko nagutumye inkoko yose ukabunze ni inkoko ifite ukuguru kumwe niba barimo ariko rero bosi hano uko tubigenza tubanza kurya ku nkoko z'abakiriya kugira ngo twumve neza nimeze neza ariko icyo nakubwira iyo nkoko iraryoshye pe none se washaka kumbwira ko nyishyura yose ari we wayimariye hari igihe imirongo yindi igwa ibicyagase ariko hamwe na pak Airtel y'imirongo yose ugura iminota ugakubirwa kabiri kanda akanyenyeri kabiri gatanu gatanu akanyenyeri gatatu urwego ugure paki y'imirongo yose va ku giti dore umurongo imukira kuri Airtel umurongo wizewe madamu sawa hehe n'indwara z'ubuheri imyate bwa bwana bwarwaraga bushishikara ushime buhekenya amenyo butarana yamera hehe ubu muvana ni umutuzo ku muryango wacu muvana ubu muvana ni umutuzo ku muryango wacu muvana
aya mavuta yo kwisi kandi kugiciro dashobora gusanga handi aya mavuta ni meza pe arinda uruhi ndwara zose utegereje kugira ngo utahane muvana ibyishimo bitaye mu muryango wawe kubifu mushobora guhamagara kuri 0788582822 0782581148. Whatever happens in sports. Sports. Look at that. Throwing toward the end zone. The best in talking sports. Here at first. On Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Uyu mugabo ni umugabo ubu ngubu ari mu kigero cy'imyaka irenga 40 akaba ari umugabo ufite abana 6 mu gihugu cya Zambia akari umugabo utoza ikipe yitwa Mumbwa United yo mu kicho cy'ambere mu gihugu cya Zambia akaba ari umugabo ufite lisansi yo gutoza ya CAF arimo arashaka izindi lisansi nabona B wenda azaba yemerewe kuza gutoza mu Rwanda hajya bitoza mu kiciro cy'ambere cyane cyane nuko twebwe nta batoza bayigira ngo ngo twebwe abatoza bacu bamwe bafite A abandi bafite C nta B ntago nta B tugira kuko abakabaye barayibonye byahagi hazamo ibintu byo kudindira abanga babayifite bayibonye muri 2016 kugira ubu ngo ari mahugurwa yo gutoza arongera kubaho no mugabo rero utuganiriye byinshi minota 3 mu ganirije hira hagije hari dodo numuntu zihiki nge muziho kwigaragaza muri matches zikomeye ndibuka match ya Trako yigeze gukina na Rayon Sport hari Nyamirambo baranze bikunze ikipe ya Atrako yica Rayon Sport Rayon Sport yararushungwe yaramaze iminsi mike agarutse iyo Rayon Sport niyo yararimo oya we yari muri Atrako noneho ababanze igitego Roma Mija Rayon Sport yaratigise kugira ngo izabone igitego cyo kwishyura birangira uwitwa Jamari yarari umusore nyine ubona afite utuntu tw'udusatsi ameze n'umuzungu Roma Mija wa icyo nibukaga ni ibyo ngibyo bavuze ndibuka muri APR abafana be barasakuzaga bakavuga bati se Roma Mija kuza muri APR hari simi kimbonye ande ndibuka ko nari umunye icyo gihe nari umunyeshu andre agenda jugunya umutwe agenda nari umunyeshu urimo aperiza gukina na flash ikiri flash nari umuntu uraho ngaho utaramenya neza bakikinga ariko nyine shobora kureba umukinyi nkavuga ntuyu nguyu byanze bikunze n'umuhanga umaze imyaka mike wiviye Bujavi niviye ibujumbura noneho aper giye kuza izana gahungu kandi byo uko nayo bona icyo gihe izana kantu kagahungu gato gato ubona ko ari akana ko kifite mu kwiyamini ya gishye ndabwo ape twe twicaranye ariko se akagahungu kanga na gucya iriya confidence gakinana gafite imyaka ingahe barambira ngo ni gato cyane ngo ariko rero ngo hawitwa Roma Mija mukuru nti Roma Mija ndamuzi kariya kana gafite confidence ngana kuriya kanga na kuriya ariko bakambira ati uhazi sasa mama yake ni Roma Mija ariko Roma Mija ari umuntu navuga icyo gihe rero Roma Mija yaramaze kwerekeza muri Elmerek kuko yavuze ko ngo yageze muri APR akina mama ezi gusa ahita abona Andre Roma Mija ukuntu ari muri forme ngagira chance bakina Sekafa neza Sudani Elmerek abari yajamo ariko yaza kubona amahirwe yo gukina muri CAN buriya iriya CAN yari muri CAN Saida Bed yari Zabedi usko yicaje na Jimmy Gatete. Zabedi makase arari. Zabedi yari ibindi bintu 2024 kase. Abantu bo bashaka ko tuzabashakishiriza. Hari uwo mbonye utwandikiye kuri social platform, Instagram yitwa Gikundiro TV mu byukuri ntabwo tuzi izina rye bwite ariko afite account yitwa Gikundiro TV. Yavuze ngo tuzamushakira uwo bita uzamukunda Elias Baby. Shiramo imbaraga ego. Wasabye Abdul Gakara Abdul Gakara ari karina utwara muzana cyangwa Gakara Abdul Gakara n'abashaka turazamuzana kabisa Gakara tuzamuzana Abdul w'Imana arahari w'Imana ndamushaka kabisa turashaka abantu bitwa babitana ba mwana Jean Remy abantu bitwa ba Sibo abagarutse mu bakinyi beza yagiye abantu nabo ariko ikintu cyantangaje nuko namubajije mu bakinyi beza ya Azi
akambwiye ati twabiganiriye hanze bisanzwe out of mic arambwiye ati umuntu witwa Niyonzima Haruna yagize ibyago byo gukina umupira mu bihe bibi ikipe y'igwirwana ntare zirita ariko Haruna w'umwana akiri muto yarateye ko Haruna yaraza umupira Haruna yaraza umupira mu myaka 15 muri Tanzania akaba ariho yaririmbwe ariko inaha bikaba bitarakunze ariko Niyonzima ngo umupira yarafite waruri ku rwego rwo hejuru yanga ibyo yanatuganirije ku byinshi ku ikipe y'igihugu y'u Rwanda ibi ni iby'ingenzi twagiye tutoranya tubwira ko ikurikirana kandi yifuza ko rimwe yazaba umutoza wayo avuga ko ngo yifuza ko rimwe yazaba none we afite ngo karakteri ngo gutoza abataka ngo aravuga ati niyo nta umutoza wayo furu ariko byibura nkaba mubungirije ku buryo wenda nazaba nk'umuntu ufasha abataka ati ko mbona abataka bo ngubu batameze neza cyane n'ibyinshi twaganiriye ariko iby'ingenzi ni ibyo ngibyo reka duce mu yandi ma information make make yari mu Rwanda mbere yuko tujya mu isaha yacu ya kabiri dodos ku munsi wejo ku cyicaro cya Rayon Sport hashobora kuzabera kana ikipe ya Rayon Sport Regan ku cyumweru gishize muri weekend ishize habaye inama ku kicaro cya Rayon Sport yahuje komite nyobozi ya Rayon Sport na bamwe mu bahagarariye ama fan club nubwa mbere nibyo nari nimbwira ba dodosi ko mu myaka 6 tumaze mwitangaza makuru rya sport nubwa mbere nchakishije ikintu muri Rayon Sport nkakibura muri Rayon timu yawe cyane nkabaza abantu nkajya mbaza uyu akamakanira nkabaza uri yakampakanira ariko mukumpakanira ntibambine ngo ntabyo tuzi bakambwira ati twiyemeje ko iki kintu kitagomba gusohoka sinarimena sinabari njye urimena twaraganiye twaraganiye dufata umwanzuro ku cyumweru nibyo nama yabaye yemeza imyanzuro runaka igomba kuba launched kuri wa gatatu no kutayishyira gusa barakubwira ngo ni ikintu kigiye guhindura ubuzima rusange bwa Rayon Sport okay ngo kigomba gutanga hari press conference iteguganyijwe ku munsi wejo saa 4 za mu gitondo nje icyo naketse nuko bashobora kuba ari umufatanye bikorwa mushya bagiye ku launching mugaragaro kaba wenda ari umufatanye bikorwa ugiye kuzana amafaranga menshi agiye gutuma ubuzima bwa ekipe buhinduka ariko nibanga rikomeye ku buryo nageze ku masource nijoro nahamaga abantu batandatu batandukanye harimo bane bo mu buyobozi ngenda ncengera cengera abantu kandi nubundi dusanzwe dukorana dusanzwe mukorana ku umuntu ariko barambira ati kuri iyi nshuro reka tubyihore akabona bajyamenye ko ari munyamakuru wa mbere w'umureyo donc ufite source ya nyamakuru kurenza abandi muri Rayon Rayon Sport expert abantu bajyabimenye uyu mugabo yakoreye imyaka 3 niwe ngoreyo ayizi epfo na ruguru reka abandi bayizi bya bintu byo kuvuga ngo president nk'ibi byacu ngo byagenze uko ariko kumenya indani ngo nashakira hanga ubwo rero niba wabibuze n'abandi ntabyo bafite ariko ubwo ngo ubwo ibyukeka binabaye byaba ari ikintu kiza mu byukuri nicyo duhora tuvuga mbere ko tunumva incamake Rayon Sport idizavinga ibyiza irenze ibi ngibi bona irenze ibi bibazo ihoramo amakuru mugenzi wacu Kabera Fils Fidèle nawe yatohoje avuga ko ngo urugendo rubaganisha ku kwegera babandi bayoboye Rayon Sport barutangiye rugeze kure ngo babirimo rwose ngo hari abantu bo mu bafan club ba bicaje komite barayibwira ati ibyo mukora byose mwadushingira ikipe hari abagabo mutagomba kwibagirwa nabo ngo hari procedure yo kuba babegera bari abagabo bamuvunye nabo ku buryo kwa gatanu ba prospect ku buryo kwa gatanu twagiye cyose twiteze ikintu nk'icyo ku munsi wejo ngo ejo tuzaba tubababereye kandi saa 3 tuzaba tuza hano muri studio kubibasobanurira byose ageze mu gitondo saa 4 za mu gitondo saa 4 za mu gitondo which means ni ibyo ngiye byuvuze byabo bantu nabyo twabitangarizwa twanabibaza twabazaho bigeze reka twebwe tufata kanya gato ya twakire mugenzi wacu Alain Jean Baptiste atugeze amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda ku buryo bw'incamake turagaruka mu kanya turambura amakuru n'isaha yacu ya kabiri whatever happens in sports sports throwing toward the end zone the best in talk and sports here at first on radio 1 radio 1 91.1 fm Inka yanjye ibi ni bikisha bose iyi ntabwo ari inka pe reba neza kabisa ni yango ko wantumye none se ko nagutumye inkoko yose ukabunze ni inkoko ifite ukuguru kumwe niba barimo ariko rero bose hano uko tubigenza tubanza kurya ku nkoko z'abakiriya nyine kugira ngo twumve neza niba zimeze neza ariko icyo nakubwira iyo nkoko iraryoshye pe none se washaka kumbwira ko nyishyura yose ariwe wayimariye rimwe na rimwe hari igihe imirongo yindi igwa ibicyagase ariko hamwe na pack ya Airtel y'imirongo yose ugura iminota ugakubirwa kabiri kanda akanyenyeri kabiri gatanu gatanu akanyenyeri gatatu urwego ugura pack y'imirongo yose uyu munsi
va kujiti doru murongo imukira kuri Airtel umurongo wizewe. News Radio 1 News Briefs. Iyi ni Radio 1 ivugira kuri 91 ni gice kimwe kuri FM n'umwanya tubageza ha makuru magufi kuri mikorondi nyisingizwe Alain Jean Baptiste. Ingabo za leta ya Centrafrica n'abazifasha birukanye inyeshyamba mu mugi wa Bosangoa. Naho Tanzania imaze gupfusha abayobozi 10 bakomeye mu byumweru bitatu bishize harakekwa COVID-19 nubwo leta itabyemera. Polisi ya Ghana yo yafunze ikigo gitanga amakuru ajyanye n'abatinganyi cyari giherutse gufungurwa ku murwa mukuru i Accra nyuma yuko rubanda rucyamaganiye kuri. Reka rero mbabwire ko indi gahunda ya makuru nkaye muyikurikira saa 9 hagati ya gahunda zindi za Radio 1 izo zirakomereza ku kiganiro cy'imikino n'abagenzi bajye bo mu gishushanyo bakiri hano. News Briefs on Radio 1, 91.1 FM. Feel it. Live it. Love it. Seagram's Imperial Blue itewe ishema no kumfatanya bikorwa wa Gasogi United Football Club. Ni mureke dufane ikipe yacu turyoherwa na Seagram's Imperial Blue Superior Grain Whiskey. Imperial Blue iryoshye bihebuje. Mana yanjye hano umuga barangwa nara irita wagira ngo ni imirimo kuko ntabwo ubuzi kububangamira abantu ukuntu wajya undekagiye nkiryamira mvaho. Ani hariya mfite umugabo arara kirita arara gona niba nkwizihiye inzoga aba afite umufuke yumva yewe ngiye kwa mukana pe nanjye nuko byari bimeze kugona umufuke ariko ahamenye inzoga yitwa Imperial Blue ibyo byose byarashize ujye mukora reserche. Nibyo nimukora reserche muraza gusanga rikeri ryoshye bihebuje kandi riku giciro kinogeye buri wese bitewe n'urwego arimo ari Imperial Blue nitera hangover nta mufuke. Imperial Blue iri mu bigero bitandukanye mililitiro 750 na mililitiro 180. Seagram's Imperial Blue muyizanirwa na Tianis kandi naboneka mu Rwanda hose. Kubifuza kurangura mwarangura kwa Eugenie mu isoko rya Nyarugenge cyangwa mukamuhamagara kuri telefone 0781 61 69 84. Kigali Gas. Iyo bavuze Kigali Gas abazi neza ibya gaz n'ibijyana nayo bayumva vuba kuko yabakuye ku nkeke y'ibicanwa kandi ku biciro bituma harangira n'imfuti. Nawe yoboka Kigali Gas dore ibikoresho byose bijyanye na gaz kuva kwishyiga icupa w'umugozi gaz ubwayo birahari kandi bizira kujorwa. Agashya rero ubu noneho Kigali Gas yahananuye ibiciro inatanga ubwasisi ku bagura amashyiga ya gaz bwa mbere ndetse n'abayarangura kandi bagahabwa garanti y'umwaka wose kuko twizeye ubwiza n'ubuziranenge bwayo. Uguzi wacu kandi turamutwaza tukanamukorera installation ku buntu. Tambuka batagutanga imbabura yotsi ikoresheje gaze dore amakara aragenda acika wigurira ifu yotsi umugati udahumuramo imyotsi. Nujya kugura igikoresho kijyanye na gaze cyose shishoza urebe ikiriho brand ya Kigali Gas ejo batagutuburira. Kigali Gas ni ku muhanda wa Poirot ariko wanegera abaduhagarariye ku Gihozo supermarket na hahoze rosti ya Mirongo. Telefone ni 0788 31 92 13. Uburambe bw'imyaka 25 QFR Magodoro Dodoma imaze muri Afurika bwayihaye ubunararibonye butuma amatora zayo zishimwa na bose kubera ireme ryazo karemano. Bityo kuzizina yitwa Matora Dodoma ubu ikabikorera no mu Rwanda aho ubuziranenge bwashyizeho vu. Nawe rero vimvira kuri matora uzaraga n'ubuvivi Matora Dodoma original haba ku cyapa kiranga ku muguno wayo ndetse no kwisashi funitsemo handitse QFL Magodoro Dodoma na Matela Dodoma. Urayisanga kubahagarariye Matora Dodoma bazuru tonde rw'ibiciro byashyizweho n'uruganda ubundi ugende udabagize umuryango. Ese waruzi ko kimwe cya gatatu cy'ubuzima bwawe ukimara uryamye hitamo neza rero. Ishuri Berasi Salon School riramenyesha abashaka kwiga umwuga wa salon n'iby'ubwiza harimo
gusuka, kudefiriza, gusokoza, pedicure manicure, maquillage n'ibindi ko rikomeje kubakira abarangije bahabwa certificate ya WDA esthéticienne Fanny akorera abantu tatouage maquillage harimo na maquillage spéciale bita camouflage y'abakinnyi ba filime akanatanga inama ku mavuta ajyanye n'uruhu rwa buri wese ishuri BRC Salon School rikorera I Remera iruhande rw'ahahoze Alpha Palace Hotel ahateganye na station Kobile rikagira ishami I Nyamata no mu mujyi mu nyubako ya chic umuryango wa gatatu imbere ya gare Kubindi bisobanuro wahamagara kuri 07/83/64/47/47 cyangwa 07/22/42/62/22 Unlock your power with Hypno Energy Drink. Hypno Energy Drink. Power is from Hypno. Iguhimbaraga zidasanzwe. Hypno Energy Drink. Ituma ubwonko bwawe bukora neza Hypno Energy Drink iguha imbaraga umubiri wose Hypno iraboneka mu Rwanda hose kandi ku giciro cyiza Hypno murayizanirwa na New Kigali Line Market ku bindi bisobanuro hamagara 07/788/325 Hypno Whatever happens in sports Sports look at throwing toward the end zone The best in talk and sports here at first on Radio 1 Radio 1 91.1 FM. Reka tubaye ikaze mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu rero igice cya kabiri turi buganire kuri byinshi cyane bitandukanye ariko turi buze no kwitsa cyane ku kiganiro umuyobo abayobozi babiri mu nzego zikomeye kandi zikunzwe mu mupira w'amaguru wa u Rwanda go wisira u Rwanda ubwo ni ministri wa sporo Aurore Munyangaju Mimosa ndetse n'uwitwa Brigadier General retired Brigadier General Sekamana Jean Damascene yo baraferwafa kiramwe ry'umupira w'amaguru mu Rwanda kubugoro ko munsi weje ari kiganiro cyariye bagiranye n'ikigo cy'igihugu cy'itangaza makuru ubwo iki kigo cy'abanyarwanda rero reka tuganire ku bintu baganiriyeho Regan na Dodosi ikintu cy'ambere abantu benshi bagomba guhita batekerezaho ni igaruka rya champion yego kumvise ko hari inama yabaye turanabitohoza tubatangariza bayitabiriye tubatangariza proposal zatangiwemo hari amakipe yatangiye no kusohora nako hari amafederation amwe namwe twagiye tubona kopi ya maproposal bavuga ku tariki zinge dushobora kugaruka ikintu cy'ambere abantu bose bahita batekereza ni ese ruhagira garuka ryari ko football niwo mukino ukunzwe kurusha iyindi ibyo byo ni ibintu abantu bose bemeranyaho Blatter niyo ajya kuvuga ngo kwisi aba imikino ibiri ngo football haba ho football ni ndi mikino donc aho umupira w'amaguru ni ndi mikino yikubiye mu kandi kantu kamwe nibyo urumva ku ruhande urumva ku munsi weje rero mugenzi wacu Ruth wa bahostinze afite byinshi yagiye abaza ariko ikingenzi cyane tugiye kwitsaho ni iki kintu kigaruka rya champion n'icyo cy'ambere mu gihugu cy'u Rwanda ministre reka tubanze twumva uburyo yabivuze icyo yabivuzeho gusa aratanga icyizere ku kuba champion iri buze kugaruka vuba gusa ha precision ntabwo yigeze avuga ngo ni mu gihe ni kwitari kizingahe gusa ni imbere yuko ibyubwire bitatu birangira no kuvuga ngo ni muri uku kwese kwa gatatu byanze bikunze ko twaraganiriye na za federation zose kugira ngo twumve aho bagejeje gahunda yo gushyira hamwe amabwiriza yo kwirinda covid nkuko ari ubivuze yari yahagaze kubera ko habayeho guteshuka cyangwa se gucikwa abantu ntibubahiriza amabwiriza ya covid kandi turi mu bihe tugomba byanga bikunda kubahiriza amabwiriza ya covid kugira ngo sport atabariyo iba intandaro yo kugira ngo abantu bakomeze kwanduza cyangwa se kwanduriramo twakoze koko inama n'amafederasiyo yose na Ferwafa irimo tugaragariza ingamba noneho aho bazigejeje ziri ku musozo twumvikana yuko noneho bagiye kubinoza tukafatanya hamwe tukabinoza ku buryo mu sinavuga ngo mu byumweru bibiri ariko birashoboka ko no mu byumweru bibiri cyangwa se bitatu champion ishobora kongera igasubukurwa ariko noneho icyiza n'icyizere batugaragarije nuko noneho niyongera gusubukurwa ibyabaye bitazongera ahubwo noneho hazabaho kubahiriza no gukomeza kugira ngo turebe ko noneho igihe kinini gishize abantu badakora sporo abantu badahura badakora za competition noneho bivaho ubu ngubu noneho abantu bakajya muri mode ya competition icyo bivuze
byiza nuko shampiyona umupira amaguru mu Rwanda vuba hanga iraza gusubukura. Iraza gusubukurwa ibyiza nuko nawahibereye. Ndaba federasiyo arahari ariko ndumva ariko bimeze uruhare rwabo kuri nivo ya technique. Abamwumvise ministre Munyangaju oho Mimosa akaba avuga ati hagati y'ibyumweru 2023 turaba dutangiye ubwo ngarije iyo bavuze champion ikicuru cy'ambere mu Rwanda gutangira kwa intekereza ko gutangira imyitozo no gutangira imyitozo ubu ngubu oya no kuko icyo bahagaritse ntabwo cyemerera ama equipe gukora imyitozo kandi ntabwo wabwira ama equipe ngo tangira imyitozo nako ngo tangira champion mu byumweru 2 nta myitozo barakora nta myitozo barakora ubwo bivuga ko bagomba gutangira imyitozo ama equipe Muminsi shize twakoze ikiganiro twibaza ngo ama equipe ari tayari tuza gusanga hafi ya yose batugira ko bari tayari tugira ko bari tayari ubwo ikibazo gisigaye ni amabwiriza n'amategeko agenga championa n'imigendekere yayo araza kuba yahe bo ayo nayo ntekereza ko ahari kubera ko nishira by'umupira w'amaguru mu Rwanda ndavuga FIFA bayashize ahagaragara wenda turaza no kuyabasomera yose tubabwire uko imeze we mbere yuko tunayasoma ugiye kureba uraza gusanga ntabwo ari amabwiriza navuga mashya cyane binarenze ahubwo ni nka yayandi ahubwo ikigomba kubaho ni ukuyubahiriza ukayakurikiza kuruta uko byabaga mbere kubera ko yagiye yicwa kuko ugiye kureba uraza gusanga wenda nk'ikintu gishya gishobora kuzamo kitagiye cyubahirizwa cyane nk'urugero b'abana batoragura imipira Haraho ugenda ugasanga amakipe amwe n'ami kuri ikibazo cy'amikoro gupimisha abantu ugasanga kit manager ushinzwe ibikoresho y'ikipe runaka ahagaze inyuma y'izamu dahagaze inyuma y'irindi cyangwa se ku mpande bituraguriye imipira wenda ko kandi niko kantu karimo wenda gashya iki nacyo nuko twiteze nizera kandi nuko noneho kuri inshu championa nigaruka ibyo bagiye bica bakabifata nkaho byoroshye ntekereza ko batazongera kuko babonye ingaruka zabyo this time ikintu tujye gukora ni ukujya mu mabwiriza yo kwirinda COVID-19 zafasha championa kugenda gukubaho none tukareba ibyo ama equipe asabwa kunoza ibyo ama equipe asabwa kwitondera muri ayo mabwiriza reka mbanze mbabwire ko ingingo ya mbere yo ifite uduka tubiri ntabwo turi buyitine yo ni ingingo yo kwangwa ayo mabwiriza agomba kubahirizwa n'ama equipe yose azitabira COVID azitabira championa y'icyo cya mbere mu Rwanda ni ingingo igaragaza abo amabwiriza reba abo ngabo nta kibazo n'ama equipe biroroshye ingingo ya kabiri rero iragira iti umubare w'abakinnyi basabwa kugira ngo uhabeho umukino wa championa y'icyo cya mbere mu Rwanda mu gihe hari ubwandu bwa COVID-19 igika cya mbere kiravuga ngo hatitawe ku mubare w'abakinnyi basanganywe ubwandu bwa COVID-19 mu bipimo bizajya bifatwa hakurikijwe amabwiriza abigenga kugira ngo umukino ube hasabwa byibura abakinnyi ikipe isabwa byibura kuba ifite abakinnyi 16 barimo umunyezamu uwo niwo mubare ntarengwa 16 buri kipe yemerewe abakinnyi 16 bagomba kuba bafite ibyemezo bigaragaza ko nta COVID-19 bafite ikipe ifite abakinnyi 16 igomba gukina umukino mu gihe itawukinnye yaterwa mpaga y'ibitego bitatu kubusa urumva no kuvuga ngo umubare ntarengwa w'abakinnyi bagomba kuba bahari umubare muto nyine the minimum number of footballers bemerewe kujya kuri fede match ni 16 harimo umunyezamu maximum fede match nayo yakozweho no kuvuga ngo na abakinnyi bangahe bajya kuri fedo match bemerewe no kuvuga ngo tuzwe mu myaka ishize bari 18 ubu no mu ngingo ya gatatu umubare w'abasimbura niho harimo fede match uburyo igomba kubimeza yego umubare w'abasimbura buri kipe yemerewe ku mukino umwe n'abakinnyi 5 cyakora mu rwego rwo kwirinda itakaza ry'umwanya mu gihe cyo gusimbuza ama equipe azajya bayemerewe gusimbuza inshuro 3 ibyo bizajya bikorwa mu gihe ikipe itasimbuje mu gice cya mbere cyangwa ingwe yasimbuje muri cya gice cyo kuruhuka muri half time mu gice cya kabiri mu gihe umusifuzi yamaze gusifura ngo batangire bakine no gusimbuza inshuro 3 urumva bakongera kuvuga ngo igihe ikipe zombi zasimburije icyarimwe mu gihe cy'umukino iyo nshuro izabarwa mu nshuro 3 zavuzwe haruguru buri kipe yemerewe kuko hari amarushanwa bavuga ngo mu gihe ikipe zombi zasimburije rimwe
bazajya babemerewe kongera gusimbuza kandi ibingi byo ntabwo ari byo umubare w'abakinnyi bari baje kuri Fed match ni 20 habwo ari abakinnyi 18 n'abakinnyi 20 ingingo ya kane gupimishwa kw'abakinnyi ni minimi biherekeje nyine uburyo abantu bazaba babikurikirana n'ugupimisha abakinnyi ariko n'abandi bantu bari zaba bari muri miyi muhafa aho ngaho yego ikipe yakiriye umukino home team ifite inshingano zo gupimisha abakinnyi abatoza bayo n'abana batora imipira nibura bane abo bana ariko ngo bagomba kuba barengeje imyaka 18 abo ntibakitwa kugira ngo birinde bashoboye kwirinda nawo ze numva bashaka abana batoya baza ariko batazi nibyo bajemo kuburyo ashobora no kuza akaba yanateza nibibazo atari wa muntu ufite maturite utazi cyashaka akaba yagira nibyo yice mu mabwiriza abapimwe ibisubizo byabo bigomba kohererezwa ubunyamabanga bwa Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda ubwo bunyamabanga bukabishyikiriza komisiyeri w'umukino umunsi umwe mbere y'umukino donc niba bazakina ejo kuwa gatanu uyu munsi kuwa kane ibisubizo bigomba kurara muri Federation kwa SG hanyuma nawe akararabishikirije komisiyeri w'umukino uzaba ku munsi w'ejo icyo kintu kikaba gihari kigomba kubahiriza ahangaha ingingo tugiye kugeraho turasa nk'abayitsaho cyane kuko niyo yanabyaye intandaro y'ibibazo byabaye byatubye shampiyona ihagarikwa ingingo ya kane igika cya gatatu avuga ngo komisiyeri w'umukino mbere y'umukino agomba kugenzura niba abantu bose bafite imirimo ku kibuga harimo abatora imipira abanyamakuru bafotora abafata amashusho abashinzwe ubutabazi bw'ibanze n'abandi n'abandi barimo abakinnyi abatoza n'abandi bajya kuri bande touche bapimwe kandi bafite ibyemezo byabo bya COVID-19 bigaragaza ko batabaye kuba byoherejwe muri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda mu bunyamabanga ubunyamabanga bukabaha komiseri w'imikino ntibihagije mbere y'umukino komiseri agomba kongera kugenzura bundi bushya niba abo bantu bose bafite imirimo kuri pitch ku kibuga bafite ibyo byangombwa no kuvuga no ku munsi wa match agomba kongera nanone agasuzuma ibyo ngibyo nibyo dushinja uwari komiseri w'umukino wa Rayon Sport na Rutsiro ari nawe havuye n'ikibazo gikomeye cyane cyanarakaje ministeri ndwara n'izindi cases wenda runaka nkeya ariko icyo kibaravuze ati iki cyo ni ukurengera gukabije urebye amabwiriza ntabwo atandukanye cyane na ya mbere ahubwo ngabo igikenewe cyane none nuko abantu bayubahiriza bikareka kwitwa gusa ko biri mu nyandiko mu mpapuro ariko abantu ngo bareke kubiha umwanya ariko ntekereza ko abantu bizi isomo rikomeye kwisubikwa rya championnat babonye uburyo byaremereye ababikinishije donc imbaraga igihugu cyahise kibishyiramo gihagarika championnat igiye bifashe kugira ngo wongere isubukurwe abantu uko biri kose ntabwo bazabifata nk'ibintu byoroheje inshuro ndatekereza yuko nibanshe nabagatangira usibye icyumweru kimwe nyine cyo guhagararamo tuzaba turimo kwibuka genocide yakorewe abatutsi icyo gihe ubundi bazakomeza bakene neza ndizera ariko twari dukomoje kubakoza amakosa tunagaruke ku kuba abakoze amakosa batagomba kuba victime y'abandi oya byo nibyo kuko hari ingingo ya karindwi ivuga ngo ingaruka zo kurenga ku muraya mabwiriza ivuga ko ikipe izarenga kuri aya mabwiriza kimwe nandi atangwa n'inzego zibifitiye ububasha ajyanye no kwirinda kwakira no gukwirakwiza icyorezo cya COVID-19 izafatirwa ibihano na komiseri na komisiyo nyine ishinzwe amarushanwa n'imyitwarire muri Federation y'umupira w'amaguru mu Rwanda bikaba bishobora no kugera ku kwirukanwa burundu muri shampiyona uyu mwaka urumva iyo ikipe ikaba yakwirukanwa muri shampiyona none ikipe ifite cases zirenze zituma ikipe itagira abakinnyi 16 barimo umunyezamu baza ku kibuga izagiterwa mpagaye ibitego bitatu birumvikana ko abo ngabo bagize izo cases abo ngabo batubahirije amabwiriza ya COVID-19 baba ari bo bazajya babihanirwa kurusha uko bahita bavuga ngo shampiyona ngo turayihagaritse kuko ngo bigaragara ko ngo irimo amakosa irimo amanyanga ubwo ni kimwe mu byo twiteze muri iri subukurwa rya shampiyona abakinnyi kwandura birashoboka n'abatoza n'ibiki ku isi yose mushobora no kwirinda ariko ntihabure akantu gato yakatuma mwandura icyo ntekereza gikomeye cyane nuko nuzakora amakosa amagana yazabe hari uburyo bagennye azajya bihanirwa kugira ngo yishyure ikiguzi cyo kubarenga ku mabwiriza ariko kandi ngatekereza kino kintu nubwo bigaragara ko shampiyona igiye gusubukurwa nkuko minisita ivuga mu byumweru bibiri cyangwa se bitatu njye naje kwiha wenda ibyumweru bibiri nk'igihe gito gishoboka ndavuga nibasubukuye basanga basubukuye byibura nko mu matariki 10 y'ukwezi kwa gatatu 10-12 gutyo
muri yo miss cyangwa se muri 16 gutyo muri yo weekend icyo gihe bazaba bafite gukina ibyumweru bitatu tukajya kwibuka genocide yakorewe batutsi tukagaruka ku itariki 15 z'ukwezi kwa kane nabara timing rero igihe kizaba gisigaye kugira ngo champion irangire ngasanga byibura ngabo ikintu kizashoboka ni match 3 mu cyumweru ni cyumweru nta bundi buryo match 3 mu cyumweru eh cyo bakoye igikombe cy'amahoro ariko hari namakuru ariko igikombe cy'amahoro cyo cyaho champion ukayigumana noneho kuko ni na information officielle yatubwiye ko yatohoje nabwo nagikuyemo ubwo uzi ikintu byasaba nabwo byasaba yuko ubwo mu minsi 15 hakinwamo match 3 ubwo aho kugira ngo biye byibura match mu minsi 3 byama match imwe mu minsi 5 Eh match mu minsi 5 yasho. Ariko reka match ku wa mbere, match ku wa kane, match ku wundi wa mbere. Oya ngabo reka ndaye forma isanzwe. Cha match ku wa kabiri, match ku wa gatanu, match ku wa kabiri. Reka gwe forma isanzwe twe tumaze iminsi tumenyere. Kugira ngo wenda tuba ariyo duheraho. Tumenyereye ko iyo mikino ari myinshi yihutirwa cyane. Usanga ikipe yakinye ku wa kabiri. Iyakinye kwa kabiri ikongera gukina kwa gatandatu cyane iyakinye kwa gatatu ikongera gukina ku cyumweru ya indi yakinye ku cyumweru harigeregari n'ikipe yaba yakinye kwa mbere ikazo yakina kwa gatatu dufate ko kwa mbere wende uwo munsi utarimo wende bakinye kwa kabiri kwa gatatu kwa kabiri kwa kabiri no kwa gatatu kwa kane no kwa gatandatu nako no ku cyumweru sibyo ntago bya kubera ko noneho hari ikibazo gikomeye cy'amastade bazajya bakina iminsi 3 iyo baze rero juru ni mwiza gikina iminsi 3 uzasanga nk'urugero niba nkinye kwa kabiri nkongera kwa gatandatu sibyo yego muri cyacyumweru kigiye mu match bye ariko wongeye gukina kundi wa kabiri which means mu minsi 10 urakina match nk'eshatu uva mu minsi 10 urakina imikino 3 nundi akina imikino 3 mu minsi 10 Hari nindi nyingo wenda nuko ngabo wenda nako atakagiyemo cyane harantu nabonye bavuga ko hari igihe bizaba ngombwa nk'urugero ko match ebyiri zabera ku kibuga kimwe yego ugasanga umukino baye saa 7 undi saa 9 cyangwa se umwe umubaye saa 9 undi baye saa 12 ibintu nk'ibyo ngibyo nabyo birashoboka habayeho rero iyo forma izanamo n'imikino ibiri ibera ku kibuga kimwe byanafasha kwihutisha kugira ngo iminsi ibe mike aho kugira ngo mu minsi ine yego mu minsi ine tufate mu minsi ine hari bube nk'imikino 8 ugasanga byibura habaye n'urugero mu minsi ine habaye imikino 8 wenda muri iyo minsi naho kugira ngo hari imikino 8 gusabe nk'imikino nka 10 cyangwa 10 bitewe n'uko ari imikino ibiri ibera ku bibuga bimwe ibyo byafasha cyane ariko nabyo bavuga ko nabwo komite bagomba kwicara bakareba ingamba bakoreye uru Rwanda nziwigane championnat Rwanda izageze mu kwa 7 kirimo ntago byashoboka bazageraho abantu babe overstretched bavuge kuko Champions League ya Afrika itangira mu kwa 8 urumva nibwo ba registering ama equipe na za confederation rero tuzadufite ukwezi hagati y'ukwezi kwa 7 n'ukwezi kwa 8 wango kafu yari yasabye ama federation kuko n'ubundi championnat Rwanda yarangiraga mu kwezi kwa 7 nibwo sezo yakirangira kafu isaba ama federation ko babimanura bakabishyira mu kwezi kwa 6 gutangira kuburyo ama equipe azabona uburyo bwo kwitegura neza competition africaine zizaba mu kwezi kwa 8 bafite ama meza abiri ya transfer ya ibiki none ubu ngubu rero byanze bikunze Ferwafa izongera isabe ko bahabwa umwanya uhagije ariko hari n'amakuru avuga ko na CAF ndavuga ishyamba ry'umupira w'amaguru muri Afrika ko bazajya bareba icyo nakwita ka particulier kazi meza n'izidasanzwe kubera COVID-19 bakaba bagira ukuntu wenda bakorohereza amafederasiyo amwe n'amwe kugira ngo barebe ko byibura basoza izo ayo mashampiyona yabo none baka registeringa amakipe azagarira igihugu runaka so haracyari ko arabona turi mu kwezi kwa gatatu reka twumve rero ibyo president wa federation abivugaho kuko mu buryo technique burya ministre azabivuga mu buryo bwa politiki ariko umuyobozi wa federation yakaba yari muri position noneho kutubwira uko bizagenda bizashyirwa mu bikorwa mu buhe buryo yitwa Brigadier General Sekamana Jean Damascene katumwe ze usubukurwa ko nisubukurwa uko bimeze ubu uko bireba igihe cyaragiye ngo uvuga ngo iyi kiye kiriho kigenda wicara utekereza
ibizakurikiraho bisobanuye ko uburyo zakinwa biraturuka igihe bazaduha izatangirira nubwo ngo duhita dufata periode dusigaje uko ingana ibyo rero ubikora ari uko umaze kumenya igihe ufatiyemo izakinwa ite amakipe nangahe bazahura bate ese birasaba gukira mu buryo hari uburyo bwinshi butandukanye ariko aba tekinisiye bacu ni periode bariteguye nubwo ngo barabara iminsi kuko nubwo tuba tuzi periode isigaye iminsi igenda igeraho baba bayizi kandi imikino igomba gukinwa baba bayifite bagenda bahindagura imibare uko iminsi igenda umunsi nugera ubwo ni uguhita twicara tukareba uburyo izakinwa kugira ngo irangire bisobanuye ko rero uko ba wicaye tuba twiteguye kugira ngo tubikore ikindi nakongeraho rero uburyo yahagaze n'uburyo twagaragaje ubundi kibazo ni twebwe nk'amakipe nanjye ndishyira mu makipe ubundi ingamba zari zihari kuko tujya no gutangira mbere twabivuganyeho neza ingamba zari zihari nta kibazo byari bifite ikibazo ni uko zishyira mu bikorwa ni ukuvuga ngo ingamba twagarutseho cyane ni uburyo noneho gukaza uburyo bwo kubishyira mu bikorwa n'abo bireba federasiyo rero bavuga Ferwafa yego Ferwafa ubundi ninde Ferwafa twebwe ni komite executive ariya na secretariat general ariko Ferwafa abanyamuryango bose ni Ferwafa ni ukubwe umwe wese ahari ni Ferwafa nimba rero mufite komite y'ikipe ibirebana n'ikipe byose n'ibyo dukora hariya nabyo biba bihari ni ukuvuga ngo ushyirwa mu bikorwa nibo twasabye imbaraga nibo batagomba guteshuka ni ingaruka ni nabo ziriho ibyo by'abahembwa by'abatoza n'ubu dufite ikibazo cy'abenshi bakubwira bati ko twabagumanye twakwihuse tukareba uburyo twabahemba bamwe barahagarika amakontra igisubizo si ukuvuga ngo nimana ariko urababwira utari ko ingaruka ahanini nitwe tugomba gushaka igisubizo cyazo iyo wateye ikibazo cy'ikintu hari ingaruka n'ubundi bikugiraho ikiba kibabaje ni uko usanga biba byakozwe na bamwe bikicira abandi ngira ngo ubutaha nicyo mu ngamba twashyizemo n'ibyo twaganiriye n'abandi n'ibyo tukigerageza kugira ni ukugira ngo abazajya bangiza bavemo biticira abandi agirweho ingaruka ku giti cye n'uwo babihuriyeho ariko bitagira ingaruka ku bandi urumva rero nta detayi ntago ariko mu ngamba zihari zo gukaza ibyo birimo ushobora no kuzageraho ni ukubwira abantu hakiri kare ubu nta kuvuga ngo turategereze ibi uzajya mwabagabo mwe hari ibintu bibiri ntemeranyaho na perezida wa federasiyo icya mbere umunyamakuru aramubajije ati plan bitwavugaga ibyo dosi yagerageza gusobanura ngo gukina rimwe mu minsi ine rigani bazakine gatatu mu minsi bene nk'ibyo ngibi plan mufite so far imeze niyi kumwe ejo bundi twabonye Ferwaba federasiyo ya basketball yaratanze proposal kiri hitariki twebwe mutwemereye ku itariki zinge twaba dutangiye ibi tukazabigenza gutya ku itariki zinge gakurikira ibi barapanze kugera uyu mwaka wa 2021 urangiye kugera kuri Afro Basket hariho amatariki plan irahari Ferwafa yirimo iravuga ngo twebwe kuko tutazi niba bazatwemerera cyangwa bazatwemerera ryari ngo igihe niba twemerera ngo nibwo tuzapanga plan ngo y'uburyo bizagenda ntabwo ari uko byakabaye Kanya of Mike Dodos yarambwiye ati none se ukuntu umuntu yapanga azatangira mu kwa gatatu ni nako yapanga azatangira mu kwa kane ahubwo ni hoya upanga vuba bishoboka ndugira ngo niba bakubwiye hagati y'ibyumweru 2023 panga muri icyo gihe noneho bakwangire nugira ibyago bakakwangira uza icyo bita adjustment uzakora adjustment uzahindura plan uzane plan B bitewe nuko bakwangiye ariko amanze gupanga plan already gabo ibyo rero bisaba izindi imbaraga reka mbikubwiye kandi abantu bafite ubwo bwenge bwo guteganya ibintu mbere ntabwo ari buze kubera oya ariko suka wabona na mayinto ushobora kubaza ba Ferwafa buretse gato icyo ni icyambere murenga naje munenga icya kabiri nukuvuga uyu munsi ako ngako kutugakosora gupanga c'est très simple niyo wafata umwana urangije secondaire ukambwira ngo ukora plan y'uburyo ibintu uteganya bizagenda wenda bakubwira bati ntago ibintu byemera agira akukosora ariko gupanga se reka ronkweri ni ibintu byoroshye cyane aho niba udafite ubushobozi bwa panga ubwo se ejo wundi mugenzi wacu gusi ntiyapanze uburyo bitashoboka ahubwo noneho niba byanze bahamagare gusi wamugane gusi ari mu bipangire yapanze uburyo bitashoboka hari igitekerezo duke ntasi yagiye gutanga mbivuze gutya kubera ko ariko yimeze kugeza iyi saha sibyo uyu munsi ntabwo federasiyo irapanga bakanabivuga mu bantu ni amakosa kuba mbivuze gutya ni uko ariko bimeze kuko kugeza uyu munsi ntabwo federasiyo iratanga gahunda y'uko ibintu byakabaye bigenda dore ikintu cya kabiri baramutse
bakagombye kuba barabikoze ariko niba nyine kubitari kubikoranga ibitange yo proposal abaga nibihari none abantu none ni detail iri mu detail none se reka nkubaze federation ifite abakozi on a daily basis bajya ku kazi niyo baba bakorera mu rugo ariko inshingano zabo niba remeye kugumana competition nuko izi yuko ifite ubushobozi burwana no kwitunganya twese turumenanya ko kuba batarapanga uburyo bizagenda bakaba bavuga ngo niba twemerera ngo tuzapanga none no kugenda cyane ko none tunumvikane neza cyane ko wenda niba banavuga bati wenda ushaka ati dushaka gutegereza wenda cabinet kamanzi gaterana niduhereza igihe wenda ni ibintu bitanu atinda twanabikora n'iminsi itatu wenda niba duhigiye bakatugana ati muratangira itariki tuzatangira gupanga imikino nuko izakurikirana dukurikije igihe tuzadufite wenda nabyo ntibyaba ari bibi ariko ku ruhande rwanjye nange cyo ariko bizasaba indi minsi urumva iyo plan ntago ari ikintu umuntu akora mu minota 30 byanze bikunze bafite uburyo bazapanga babigeneye n'amakarandire y'imikino mpuzamahanga icyunamo bakagikuramo njye numva byapangwa muri ubu buryo bagira ikintu kimeze nka hari ukuntu mubara ibyumweru njya mbona muri Premier League mbere yuko baguhereza ama fixtures baguhereza icyo bita plan itarimo amakipe uko azahura ahubwo ishingiye ku byumweru bakazajya bavuga ngo wenda icyumweru cya mbere hagati y'izi tariki n'izi hazakinamo juni ya kangahe no bakavuga bati kuko tubizi ko Champions League wenda iza mu cyumweru wenda cya gatatu amakipe azaba yari kalifiye azakina kabiri Champions League bitume wenda andi wenda sigara akina FA Cup gutyo wowe bakavuga ngo amakipe azaba ari bukine Champions League tuzazishyira ku wa gatandatu ikibagisigaye ni ukugenda gusa wandika amazina wandika aperi zakina ni iyi ni iyi ni icyo cyari cyambere munenga icya kabiri muri interview yavuzemo ngo banyira amafuti banyira abakoze amakosa batumye champion ihagarikwa niwe bagomba kwirengera ingaruka zabyo ubwo babazaga ibijyanye n'ama equipe ubwo umupira yawushyiraga mu biganza mu birenge by'abanyamuryango be ama equipe yakoze amakosa atuma champion ihagarikwa ubwo bavuga kubijyanye na contra ama equipe kwa hara bakinnyi bayo bazarangiza amasezerano nta negotiation zirimo zashobora nta support yari yose ishobora gufasha ama equipe kugira ngo championa irangire kare mbere yuko kwa gatandatu kugera cyane ko abakinnyi bazaba barangije amasezerano basinye nicyo kibazo umunyamakuru yaramubajije ahita asubiza ngo ama equipe y'ubwaya yo ngayo muri kuvuga yasinyishije ayo makontra ni nayo yisha amabwiriza ya covid atuma championa zihagara yego bagomba kwirengera ingaruka zabo nyamara tuza amakosa ya Ferwafa ubwayo nayo yakozwe abakomiseri nibyo twagarutseho nibyo ama equipe wende yakoze ayo matricheri ariko abakomiseri nibo batanga signature nibo bakagombye kuyarwanya nibo bakabaye barafashe imyanzuro ubwo urumva rero umupira nitwe gufata covid ngo tuyishyire mu maboko y'ama equipe gusa kuko na Ferwafa ubwayo yagize uburanga urumva ni ibintu bibiri na munenga ariko reka tuve no kuri ingingo twamamaze tugaruke mu kanya none tujya ku kiciro cya gatatu umutoza w'ikipe y'igihugu whatever happens in sports here at first on Radio 1 91.1 FM feel it live it love it hello urifuza kugira ubuzima bwiza nywa amazi ya Shaka amazi ya Shaka ni amazi ushobora guha n'uruhinja rukayanywa utekanye nyuma yo kunyuzwa mu mashini ifite ibyiciro birindwi byose bigenda bivanamo imyanda impumuro mbi mu mazi akananyura muri UV yica za mikrobe zose amazi ya Shaka ni ntagereranywa kuko niyo mazi akoranye isuku ihagije ashyirwa mu macupa afite design yihariye kandi akomeye bigafasha kugera ku mufatabuguzi asukuye amazi ya Shaka hari ayo mu icupa rito ry'igice cya litiro irya litiro imwe n'igice litiro eshanu ayo mu ijerekani ya litiro 20 ndetse n'ayo muri galo imyiza ifite na robine kandi ifite na standi yayo igufasha kuyivomeraho utekanye izi standi zose zirimo ino iziringaniye ndetse n'inini bitewe n'uko ubyifuza amazi ya Shaka wayasanga amaduka hose mu Rwanda kandi ku giciro cyiza cyane yakoreshe none utubere umutangabuhamya w'ibyiza byayo
uramutse wifuza kuyarangura nawe ngo yacuruze cyangwa se kuyahagararira mu gacu tuyemo waduhamagara kuri nimero 0783251991 cyangwa se 0784055975 amazi ya shaka na amazi meza utasanga handi. Inka yanjye ibi ni bikisha bosi iyi ntabwo ari inka pe deva neza kabisa ni yankoko wantumye none se ko nagutumye inkoko yose ukabunza ni inkoko ifite ukuguru kumwe niba barimo ariko rero bosi hano uko tubigenza tubanza kurya ku nkoko z'abakiriya nyine kugira ngo twumve neza niba zimeze neza ariko icyo nakubwira iyo nkoko iraryoshye pe none se washaka kumbwira ko nyishyura yose ariwe wayimariye rimwe na rimwe hari igihe imirongo yindi igwa ibicyagase ariko hamwe na pack ya Airtel y'imirongo yose ugura iminota ugakubirwa kabiri kanda akanyenyeri kabiri gatanu gatanu akanyenyeri gatatu urwego ugure pack y'imirongo yose uyu munsi va ku giti dore umurongo imukira kuri Airtel umurongo wizewe. Ubu sinjyangayika ntakaza umwanya njya ku isoko ibyo nkeneye byose mbigurira iwacu kandi bikangeraho mu gihe kitarengeje iminota 30 sura urubuga rwa iwacu arirwo wa eshatu akadomo iwacu akadomo rawa cyangwa ujye muri Play Store wandike iwacu online ushyire app ya iwacu muri telefone yawe ibyo ukeneye byose bibe mu kiganza cyawe utavuye aho uri iwacu online save time shop smart. Uburambe bw'imyaka 25 QFR Magodorododoma imaze muri Afrika bwayihaye ubunararibonye butuma amatora zayo zishimwa na bose kubera ireme ryazo karemano bityo kuzizina yitwa amatora Dodoma ubikabikorera no mu Rwanda aho ubuziranenge bwashyizeho vu nawe rero vimvira kuri matora uzaraga n'ubuvivi matora Dodoma original haba ku cyapa kiranga ku muguno wayo ndetse no kwishashi funitsemo handi itse QFL Magodoro Dodoma na Matela Dodoma urayisanga kubahagarariye Matela Dodoma bazurutonde rw'ibiciro byashyizweho n'uruganda ubundi ugende udabagize umuryango ese waruzi ko kimwe cyagatatu uyu mwaka mureke ibyishimo tubigire intego ariko kugira ngo nawe ibyishimo bigire mu ruhare yes dushyigikire ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri 00 55 67 akadirishya wemeze ahasigaye ushyiremo inkunga yawe uko ubyifuza ushyiremo umubare wawe w'ibanga ibyishimo tubigire intego. Whatever happens in sports. Sports. Look at him throwing toward the end zone. The best in talking sports. Here at first. On Radio 1. Radio 1. 91.1 FM. Reka rero tubabwire ko turi muri One Sport Show ikiganiro kibageraho buri munsi kuva kuwa mbere kugera ku wundi wa mbere saa sita kugera saa munani kereka ikiganiro cya sport umunsi kimara isaha imwe ni ku cyumweru gusa kiva saa sita kugera saa saba ariko mbibutsa ko niba champion igarutse ubwo abantu bagomba kwibuka ko bagomba kushyira Gasogi United ku mutima kurushaho akanyenyeri mu gakaze kabisa kuko ubwo depense zongeye zagarutse kubera ko aha rero ibuka ka kanyenyeri akanyenyeri 182 akanyenyeri 8 akanyenyeri 1 akanyenyeri ugashiraho code ya Gasogeri yo 55 67 ubundi ugakurikiza amabwiriza kabisa ibintu bikagenda neza ikipe yanyu igiye kongera kugaruka mu kibuga kandi meze neza cyane umukino baheruka gukina harya ntibakubise sunrise igorogota wari uharisha bitatu kimwe mena mu mwuka kabisa Bertrand iradukunda tsindamo bibiri reka mabwire ko ariko ni information ngufi tugiye gucaho twihuta ekipe y'igihugu y'Rwanda iraza gutangaza ko Mashami Vincent yongereye amasezerano ku munsi w'ejo nibwo biteganyijwe. Harya ni Mashami Vincent cyangwa ni umutoza? Aya ni Mashami Vincent. Ejo minisita yakoze agashya. Rega warakumvise. Minisita baramubaje ati se umutoza bimeze bite? Aravuga ati umutoza turamutangaza bitarenze iki cyumweru. Ibiganiro byararangiye igisigaye ni ukumutangaza. Bati se assessment kuri Mashami ni iyi. Ubwo nyine niba mugiye kuzana umutoza mushya mutubwire uburyo mwabonaga umutoza urangije amasezerano. Aravuga ati Mashami iti yitwaye neza cyane muri cyane mwarabibonye atari ko hari intego atagezeho atari ko izo ntego atagezeho ati nazo ni ukubera COVID-19 yahisamo justifia niba kuvuga ati mureke kumurenganya yahisamo justifia bari bagerageje kubihisha ariko ako kantu bakubisemo abantu bose katunye abantu batekereza ko ni Mashami kuko wabwiye niba uvuze uti
hari intego atagezeho ariko agahita zimuturutse agahita mu justifya impamvu atazigezeho bita bigaragara ariko sinekereza yuko sinekereza yuko wenda na wenda na context yabyo shaka ko yaravuze ati abakinnyi be ntago babonye umwanya uhagije w'imyitozo wenda ntago yabakoresheje bari mu bihe bikwiye ibyo byo birabameze neza ibyo birazwi ahubwo ntituri kuvuga nuko yamujustifiye nubwo ngo yamujustifiye ibintu inkuru twarara yishoje umutozo utegereje ni mashaka niyo kugira ngo umutozo ari muri iki cyumweru hakabaye hari n'amakuru byibura abana bavuga bati bavuga ngo batanze isoko abantu baranditse oya navyo nabyabaye oya ntawe mashami Vincent ari no umutozo w'ikipe y'igihugu ugomba gukora kugera ku itariki ya mbere z'ukwiswa ku itariki ya mbere z'ukwiswa 3/2022 tuzagenda tugaruka ku myiteguro y'umukino wa Mozambique bagomba guhamagara mu cyumweru gitaha ikipe y'igihugu igomba gutangira camp tuzabigarukaho rero byose Mozambique na Cameroon harya iriya mikino ibiri baramutse bayitsinze yose bajya mu gikombe cy'Afrika byasaba ko ariko gutsinda Mozambique i Kigali byasaba ko Mozambique itsindira Cameroon wa nyuma abantu babanze babyumve byasaba ko kuko iyo mibare abantu benshi batangiye kuyitekerezaho amavubi yajya mu gikombe cy'Afrika baramutse Mozambique se nefite 5 oya hagifite 5 Mozambique yatsinzwe na Cameroon match zombi yego iradutsinda iradutsinda na Cap Verde nane rero nane inganya na Cap Verde ifitane yes nane ifitane niba ifite amanota 4 twe tukagira 2 dutsinze matches zacu zombi twagira amanota 8 ntago Mozambique yakomeza ahubwo byasaba ko qualification ahubwo hari match hari match ya Cap Verde na Mozambique Cap Verde yo Cap Verde ifite 2 turanganya Cap Verde ifite 2 ifite 2 none se Cap Verde yagira birite kandi noneho Mozambique nayo baranganyije oya ubwo rero ahubwo ibintu turi kuvuga nyine imibare ihari reka duchecking table yibuke neza kuko ibyo twibukaga ni ibyanyu oya tunarebe na match zizakurikiraho ko zizakina kuko ntibizadependa kuri match z'u Rwanda na Cameroon na Mozambique mwarorera reka mbabwize uko ayo manota yose mu Rwanda nkuvuga ngo oya Cap Verde fitane nayo ifitane nayo ifitane kuvuga ngo Cap Verde na Mozambique ziranganya ane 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 none Cameroon ifite 10 yo ntabwo tuyibara Rwanda rukagira 2 Rwanda rutsinze match zarwo ebyiri za rwagira umunani Cap Verde rero imwe muri zo imwe yatsinda yagira 7 ariko kugiraga umva mwere yagira 7 rwanda tuyibye twarangije nyina Cap Verde banza witonde wibuke ko azagenda ikipe izajyana na Cameroon ko Cameroon yigomba kugenda ni ikipe imwe rero none reka nkumva rero ukuntu rero ibyo abana ariko abantu dutsinze match zacu zombi tuzagenda kandi atari byo hari match zahuza Cap Verde na Mozambique irahari yanyu kandi zabera muri Mozambique byibuka iyo muri Mozambique birasobanuye ngo birasobanuye ngo Cap Verde iramutse let's say na Cameroon ne dufashe dutsinde Cap Verde gome kurana twe dutsinze Mozambique duhita tuzicaho tugira 5 zo zikiri kurane niba dutsinde na Cameroon zikiri kurane birasaba ko dutsinda Cameroon tukagira 8 izo iyatsinda indi yariyo yose yagira 7 dore rero ahantu urufunguzo ruri icyambere turasabwa twebwe nk'amavubi gutsinda match zombi niyo nzira yonyine ya mbere nyamara no automatic qualification banza yes no automatic qualification ariko banza wumbe yaba automatic qualification mu gihe Cap Verde tabaye kwereza rita kuri Cameroon kuko Cap Verde ndajya ngo ngusomanure iramutsitsinze Cameroon n'urugero ikagira ryimbe none ku munsi wa nyuma ni mu gihe Cameroon yaza gutsinda Mozambique ni ukuvuga ngo twebwe dutsinze match zombi Mozambique ni mu balance rero turatsinda Mozambique dutsinde Cameroon na Cap Verde dutsinde Cameroon ibe yaretse dutsinde Cap Verde ya tuyitsinde ibyo bintu bireka tubyibone ibyo bintu byamahirwe ndi kubara yacu reka mbabwi nge na kabigabire no mwagaganye nzatekereza bino bintu biragoye nzatekereza bino bintu ku munsi wa nyuma ruko nzi kamanota ya Mozambique na yabitse nzi ko na manota ya Cap Verde Cameroon ya yatwaye none tugere tuvuga ngo tujye kwiyahura kuri Cameroon kuko nzi twatinye na Togo muri cyane tugiye kwakoresha systeme ya Angeli yo gutangira kureba uburyo twaganira uburyo twaga tukohereza abantu irimbe na duara Angeli yabivumbuye abantu bamenyereye irimbe na duara ngo Angeli yavuze ati abantu bamenyereye irimbe na duara ariko yatebyaga bashobora no kunegosi akavuga ati niba hari abantu bamenyereye irimbe na duara bagende abantu batakwifashishwa mu gihe tuba dukeneye gutsinda Cameroon ariko ibyo tubiretse Cameroon impamvu bishoboka ku munsi wa nyuma iyo niba ifite qualification ishobora wenda kuzatworohereza win
Yaunde cyangwa duwa. Reka tubyihorere. Reka twambuke mbabwire ko ku munsi w'ejo nibwo habaye umukino Al Hilal Omdurman, umukino warangiye inganyije na TP Mazembe busa ku busa. Umukino wakurikiranye TP Mazembe itari mu bihe byiza hari. Mazembe nayikurikiye ku mugoroba ndavuga nti tupuisa Mazembe Englebert urantengushye, ibyawe biragaragara yuko nta kintu nta na kimwe rwose umuntu yakwizeza nta kintu. Wabonye mona ruje? Mazembe yabonye ruje mu minota y'anyuma yo ruje nabo abwirwitwaza. Mazembe ni akipe isigaye kina umupira ntikore passe eshatu zica mu nziza. Ubu ni kintu Mazembe yarizweho niyo yakinaga n'amakipe y'abarabakesezerera. Mazembe bakinnya bakongoma nuko tubazi no muri cyane ejo bundi ikipe twabonye yabo. N'abantu biyamenya kubaza umupira bari mo tekniko kurenza andi makipe, barapasanya ukabona afite ikintu cyo kuba ari abantu baziranye bagace bakakwataka bagatera icyugazi imbere za muryawe, ukabona ikipe ifite imbaraga mu buryo bugaragara. Technically ni ikipe yasezererwaga ariko ni hejuru. Ikintu cya mbere cyataka Mazembe yabaye nk'andi makipe ni ugufata igipira bakajugunya imbere bari karenga adversaire arengura kujya kumukura umupira no kubanza kumutega waho umukinnyi amazi mu mupira nawe ni ukubanza kugwa. Mu magambo make naraye mbonye yuko ibintu Hajman naravuze ko bafite intego kugera muri kimwe cya kabiri. Mbabwize kuri Banyarwanda Simba yabishobora. Mazembe yuhuje na Simba kakanyu Mazembe nabo muri match ebyiri baguruka. Okay, uyu munsi hari imikino ibiri iteganyijwe rero. Wydad Casablanca irakira irakina n'ikipe ya Kaizer Chiefs ariko umukino urabera muri Burkina Faso. Why? Ibintu bya COVID. Babiri biri ku mugabane w'Uburayi hari ibihugu bimwe na bimwe usanga hari ibihugu bitemerewe kuva muhanga bijya handi. Wydad Casablanca ubu barayisubitse ubu nibwo igiye kuba. Wydad Casablanca ariko yakinnye ejo. Ntabwo yakongera gukina. Wydad Casablanca irakina Kaizer Chiefs rwose uyu munsi. Ni nabonye sifite n'indi match ya champion ubwo biragenda bite. Uyu ngo na ibyo byo n'icyo cyo. Match ya champion iyo ni dire. Mukanya saa 12 bageze no ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Thomas Sankara amafoto ngaya hano. Urumva na Wydad bwayo irabyitwitingiye kihageze. Bafite match uyu munsi. Uyu mahageze ku munsi w'ejo. Checking ama data neza. Turebe. Ntagara uyu munsi. Kuko match ya uyu munsi 28 ahubwo nibwo ba Ravens nibwo bageze. Bagezeyo amatsi aba kuri 28 nuko bakinye. Merci beaucoup. Ubwo niko bimeze ni nako ariko uyu munsi ubwo ari match ya ntuzi ya na mungo na premiere yo kwishyura aho ya Confederation Cup le 28 nubwo ari match ya Belouizdad na Mamelodi Sundowns muri Africa Cup na kabisa yo niyo mikino ya CAF Champions League iteganyijwe muri Confederation ngo namungira kina match ya kabiri na namungira kina match ya kabiri ya mbere batsinze 6-2 sinekereza yo kwari ikomeye yarakomeje sare gyari yarakomeje ehana ngibyo. Ni mu gihe ku mugabane w'Uburayi amakuru y'imagenda havugwa yitsa cyane kuri UEFA Champions League twatwaye imikino twayibagejejeho ntabwo tuba turi bubitindeho cyane ntabwo tuba turi bubimareho igihe kinini ahubwo ikintu cyo kugarukaho cyane ni Europa League ariko abantu batamenye imikino yaraye ibaye twabanyuriramo uburyo yagenze resulta Atalanta Bergamo yaraye itsindiwe mu rugo n'ikipe ya Real Madrid igitego kimwe gusa ikipe yabonye Rouge hakiri kare iriya Rouge rero nabonye umutozo w'ikipe ya Atalanta Gian Piero Casperini aganira n'Itajan ubwo ni Jean Pierre yavuze ngo ibintu byabaye ngo ni uguhohotera umupira w'amaguru ngo niyice rubuzo ryabayemo aravuga ati ariko commentaire ndende kuri penalty hayi jambo kapiteni wa nta penalty babateye donc kuyikosa babahanya kosa nako kuyikosa yavuye mu karita y'umutuku ya hanyuma bahita bahi jambo kapiteni wa Atalanta ariwe Holoyi arangije arababwira ati ibintu byabaye sinshaka kubyumva ati cyambere mugenzo wangere mufira wahawe ikarita y'umutuku ntabwo yari umudefenseri wanyuma ati harundi wari inyuma witwa Romero washoboraga kumukuvura so ntiyari umudefenseri wanyuma kubera iki bamuhaye ikarita y'umutuku aho kumuha iy'umuhondo arongera ati cya kabiri nuko direction y'umupira aho bajyaga ntabwo yari straight direct mu izamu ubwo ni bya bintu bya bintu bine nuza tubwiye gasimba mishe ngo defender direction ibintu nyibi noneho ngo ugomba kureba ni ibintu bine icya mbere ese yerekezaga mu izamu yarari ni goal scoring opportunity yarafite kujya mu izamu neza icyo ni icya mbere nicyo bita direction hakaza kuvuga ese distance hagati ye n'izamu yangana gite distance yo yari ngufi ukibaza ngo ese umudefenseri yari uwanyuma urebye niwe wari umwegereye ariko hari undi wari uri muri muvuma wasaga witwa Romero niba nibuka neza ese yari afite kontorore y'umupira neza ku buryo yari guhita awushyira mu izamu
ibyo byose bine nanjye numva bituzo nyene niyo mpamvu nyene nabonye kapiteni yavuze muri ibyo bishoboka distance yo ndemera ko yari hari ikijyanye no kuvuga ko direction yaganaga mu izamu nibyo ariko hari umudefenseur ashobora kumuza umupira wundi wirukaga warashobora gukuvura hari na chance yuko ibijyanye na controller y'umupira yashobora kumutashobora kuko yari yamaze kwipasa bari kwinjira muri box kandi gardien yari yasohotse gardien yashobora guhita uryamira okay so aha rero yaje kuboneka igitego ku minota 86 cyatsinzwe na Fernand Mendy yari ne waheshejeho atarata barangije baravuga bati none tuzaje gukora akazi i Madrid okay ni nako kandi Manchester City yari itsinze Bernard yari itsinze Borussia Mönchengladbach ibitego bibiri ku busa bari itsinze Bucharest umutoza Bernardo Silva na Gabriel Jesus ariko witwa Fernand Mendy yari hehe nako Ferran Torres ariko nabonye Rodri yabaye man of the match ariko nyuma yaho rero umutoza wa Manchester City ariwe Pep Guardiola yavuze ati nibyo twatsize ibitego bibiri ariko ntabwo nishimye ijana ku ijana uko abakinyi banje bitwaye yavuze ati nibyo twatsinze bibiri ariko sinanyuzwe hari byinshi mwe mutabonye nifuza ko bikosoka Margaret yatsinze yagiye ntiyabitsindiye hanze yatsinde bibi hanze ntago bakeneye mu Budage kwa ko nyine COVID ya tumenye nta bantu bazongera kujya hari ibihugu byabangiye bajya mu Bucharest muri Romania hanyuma Man City bibiri ku busa yatsinze ariko hagataho byatumye ikora match ya 19 batsinda nango Man City isigaye ikeneye izindi match 6 igakora match 25 straight itsinda donc winne gusa hata ni mona draw nimwe harabanaje ngo zarasanaye zakenye 40 ariko izo match zabaga zirimo amadro nta kipe yari yakora match zirenze 20 nenyu sibye ikipe yitwa Cortiba muri Brazil yageze kubikora Man City ifite gahiga ko gukora 25 n'ikishaka ikaba ikipe ya mbere ku isinze match 25 zikurikiranye idatsindwa itananganya ikora win straight win gusa ikindi barimo baracyasekeje abantu Pep Guardiola maje ngo wavuga yuko akagahiga ko gukora byo bara 19 mumaze kugeraho mwaga kuye kuki aravuga ati nuko dufite amafaranga menshi yo kugura abakinnyi bahenze kandi beza ngo bavuga yuko amushinja ko ngo spending nawe banza yashatse gukubitira mu ivi ubwo rero Man City umuntu yavuga yuko ibyayo yakomeje ntabwo yako bigaragaye uyu munsi ni Europa League imikino myinshi iteganyijwe turaza kurebamo imikino nk'ibiri itatu ikomeye kurusha iyindi by'umwihariko y'iyo makipe akunzwe hano mu Rwanda ubwo ni Arsenal ni Manchester ndetse na AC Milan ziri buze gukina ariko Tottenham Hotspur yo kumugoroba yarayikubise yarayitsinze ibitego 4 byose harimo ibitego bibiri bya Vinicius harimo assist ebyiri za Dele Alli harimo n'igitego cya Dele Alli match nziza cyane kuri muhungu utara warengejwe ingohe igihari nuko Arsenal ya na 55 yes. iza kubikina na Benfica nge muri match zitegereje match ya Napoli na Granada iza kuba kuri yo sasa mwana 55 hanyuma nyuma yaho saa 4 hariho iracya na na Zvezda Crvena Zvezda yose yitwa Red Star Belgrade akaba match ya Leicester City na Slavia Praha igomba kuba ku isaha 4 Manchester United na Real Sociedad barakina ku isaha 4 PSV yaratsinze byinshi mane dushakuye kora cyangwa turabiganira ibya Man U babwira muri Arsenal ni Arsenal ubwo niyo match yirakorwa Roma na Man dushakuye kora Roma na Braga ni match nayo iri ku isaha y'isaha 4 ariko twinjiye none muri bande badahari ku ikipe ya Arsenal ikipe iraza gukina uyu munsi idafite Rob Holding wagize ikibazo cy'imvune Thomas Partey we yatangiye imyitozo muri iki cyumweru ariko ari doubtful ntabwo babizi niba azakina cyangwa atazakina ariko ngo yajyanye ari kumwe na ikipe ari kumwe na ikipe witwa ba Andre Almeida na Yarder b'ikipe ya Benfica nabo ntabwo bahari muri uyu mukino ni mugiye kandi witwa Matt Ryan wa munyezamu bakuye muri Brighton Albion hove bamutiye uyu munsi ashobora kuza kubanzamo rwose niko ibitangazamakuru byo kumugabane w'Uburayi bimo bigenda bibyemeza ni nako kandi absence ya Rob Holding itanga amahirwe kuba defense y'inya Brazil ari ishobora kuza gukina ubwo ni Magrayes na David Luiz Alexandre Lacazette utaratangiye imikino itatu iheruka uyu munsi araza kuba ahabwa amahirwe birashoboka cyane ko Aubameyang atabanza mu kibuga Alexandre Lacazette akaza kuba ariwe wambaye igitambaro cya kapiteni ayo namwe mu makuru arimo avugwa mu ikipe ya Arsenal ni mugiye mu ikipe ya Manchester United bitegura uyu mukino bo bafite imvune nyinshi Paul Abir Pogba ntawuhari Phil Jones ntawuhari Donny van de Beek ntawuhari Edinson Cavani ntawuhari ndetse na Scott McTominay aba bose ntabwo bari kumwe n'ikipe ya Man U iza kubikina na Sociedad uyu munsi
Sociedad yo rwose nta bakinyi bayo badari n'uwitwa Miguel Angel Moya, hakaba uwitwa Lucas Zangali, hakaba uwitwa Josep Zaldua ndetse n'uwitwa Artiz, nabo ngabo badahari rwose. Ariko Manu yagakoze impinduka cyane kwa ko Manu yatsinze ibitego byinshi kandi bitsindira hanze, ikaba ifite match ikomeye na Chelsea muri no weekend. Ayo match rero mu rwego rwo kugira ngo bayitegure neza nekereza baza kubona hazamo oya aba arabapeti bitwa ba Amadanir di Amadiaro uyu munya Cote d'Ivoire ndetse n'undi mupeti w'imyaka 17 yitwa ngo Shola karega peti ejo karega gasura ariko uyu munsi abitwa ba Mata barigaragaze ba Mata ashaka kubona umwanya ashaka kubona ba Bertrand Bailly ashaka kubona ba Dean Henderson mwizamo abantu bitwa ba Axel Tuanzebe Brandon Williams ashaka bariza kugaruka arumva abakinyi bitwa ba Juan Mata nkuko mwabivuga batamarema nkesha tugusa akaba ariza shyiramo wena nka Harry Maguire wenda ugafata nka Bruno wenda ugafata na Rashford ushaka gufata nka witwa Harry Maguire rwose we noneho ngo ntanugwe no kuri liste ntana Ben ntanugwe no kuri Harry Maguire bahisemo kumujo biza cyane ari buze koza kuri kuko Harry Maguire yaramaze n'umundi igihe akeneye kiruhuko barana n'abantu barabara bati yes twamukoresheje match nyinshi tuzare buryo tumuhumba rero bibaye biroroshye gufata Tuanzebe na Lindelof bagakina muri Ajax ugafata Brandon Williams ku ruhande rumwe ku rundi ruhande ukareba wenda Tuanzebe aramushyira kabiri wenda bashyira nuza gatatu mu mutima wa defense wabwo Bertrand Bailly Bailly prediction twagiye prediction man you ishobora gutsinda nka bibiri kimwe cyangwa ikanganya kimwe kimwe nange man you ndabona itsinda okay Manchester United ishobora gutsinda nka bibiri Arsenal iratsinda bibiri kuse eh Arsenal nayo ubwo ni hafa zose zombi ziratsinda ariko mani yishwa ubu bageze muri bageze batsinze n'ibyinshi hari igihe match zihinduka barekeze bakayindura makano bakabyihorera mu sani bitego byinshi ariko nabonye tutana mari yatsinze byinshi nayo iragaruka mani yishwa kugaruka itsinda wenda bitakanye telefone ebyiri tugane ku musozi w'ikiganiro cyacu allo allo igitekerezo inyunganizi ikibazo byose turabyakira utubwire ubanje kutwibwira turakumva neza nire tuvugane aho bashimiye ku makuru meza mwategejejeho buriya abantu bose bari mu ruhango baba bakurikiye babateze amatwi buriya bakwiye kureba uko babigenza shampiyona ikagaruka vuba santana se wa Alison Becker yapfuye ya yari mu yari ya hajya bavuga ko yari muri yari iwe ahatuye hafatira ibiruhuko hanyuma amazi aramutwara kwera amazi donc ni ku kiyaga amazi yamutwaye kumira nkeri niko babyita mu kinyarwanda yes hanyuma icyo gihe Alison Becker birumvikana ni inkuru yakiriye nabi kuba umubyeyi we amutakaje muri iki gihe gikomeye cyane kandi nta nubwo nakuze witwa Mesutozil umuntu w'imyaka 57 muri ya witwa Mesutozil arashaje cyane aga Mesutozil ari mu bibazo bikomeye cyane yahungiye ubwayi mu kigunda ikipe yagiyemo yitwa Fenerbahce mu mikino itanu amaze gukina kuva agezeyo itatu muri yo barayitsinzwe ntabwo aratanga assist ntarakora igitego ntaratsinda igitego ntaranakora cyabi n'ibya goal creation bya bintu byo gukora igitego ni igitego none ejo banasezerewe mu gikombe cy'igihugu nuwa ngo ni igikombe bararimo barwanira barayibasezerewe allo yes yes Murao neza ninde tuvugana yego njye kuntu mbona ku Mavubi mbona amashami venza ba muhanya akakomeza akayihora ikipe kuko bamuhaye umwanya ashobora kuba yatugeza aharenze hariya yatugejeje asansa ariko ruga Bamidele Ali akwiriye umwanya wisumbuye uwabona muri Ali Tottenham itsinda akagira match nziza muri nyuma nabivuze yavuze ati nanyuzwe na performance at kandi biriya nibyo mushakaho yavuze ati yakinnye umupira mwiza cyane ntekereza yuko rero muri nyo mu ntambara arimo cyane muri ibi bashaka gutangira kumuheza iminota akazagisimirana n'utanga indombere telefone yanyu magusa mbanze nkubwira ko wa mupeti witwa Musiela Musiala Jamal Musiala na gasore gatoya kuje imyaka 18 muri iki cyumweru yahisemo abadage yabwiye gukinira abadage ajya no gusinya contract ya Bayern ashaka kuyisinya kuri uyu wa gatanu ako uyu ngi ntama kontra izagera 2025 yari yakiniye abato b'ubwongereza kandi yagiye mu budage afite imyaka 7 yonyine akina mu mwanya umwe n'atoris akinira ibyiciro byose by'abana mu bwongereza akajya ava mu budage akajya gukina ibyiciro by'abana mu bwongereza mu ikipe y'igihugu none agiye gusinya kontra muri Bayern nge ndebye fitiri ya ahita sinya aya makipe yombi
ndebye afite iri ya makipe yombi namuhitaramo budaje nanjye kuko Jamal Musiala n'umusore ukiri muto kandi ubwongereza bafite abasore benshi babyirutse bato ariko nuza kureba ku badaje ahubwo harimo haravamoje abasore basaza bakeneye abakinnyi benshi afite imyaka myinshi mu kibuga cy'ikipe y'igihugu ya Dima imyaka 20 rwose n'ikara neza kazaba. Hello, yagiye ni nayo yari yanyuma. Reka tubashimire cyane kuba mwabanye natwe rero mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Rabin wadufashe kubona amwe mu ma interview twakoresheje, witwa Dodoska Itankore twakoranye, witwa Rugaju Rigan twakoranye, Fiskabera Fidel na Sumta Mukeshimana barimo bategura ibyo muri buze kureba kuri televiziyo ku mugoroba. Bose reka tugende tubashimira kuba bagize uruhare kugira ngo ibi byose bigende neza. Witwa Paxson Don warutubereye kuri technique, reka tumubwire tuti ukomeze ugire ibihe byiza. Mugire ibihe byiza. Whatever happens in sports. Sports. Throwing toward the end zone. The best.